uyu mugoroba nifuje yuko turanda homage nk'abantu babanye bamenye Gitare tukaba twagira icyo tumuvugaho tukaganira ku byiza mbese ntiturebere gusa ibirimo bibera mu Rwanda tukagira n'umwanya wacu natwe wo kugira icyo tumuvugaho nk'uku nguku duteranye turi abantu barenga icumi ntabwo rero ndi bwiharire ijambo ahubwo ndaha buri muntu wese umwanya agira icyo avuga avuga uko yabanye na Eurade Gitare icyiza amusigiye isura azagumana nk'umuntu wamenye kapiteni Eurade Gitare igihe yabanye n'abanyarwanda hano mu Bubiligi cyangwa se n'ahandi hirya no hino bahuriye sinzi niba hari umuntu wifuza kugira icyo avuga akatangira akatubwira icyo yifuza rwose kuvuga kuri Gitare Eurade umwanya ni uwanyu reka yuko introduction ihagije kubera ko abantu mwese muri hano muramuzi si ngombwa kumuvuga si ngombwa kubisubiramo ndabona Mukazihirwe yatse ijambo reka mufungurire icyo avuga Mukazihirwe Okay. Mukazihirwe ushobora kwivaniraho mikoro noneho uranyumva ivaniraho mikoro ubashe kuvuga uranyumva Mukazihirwe ushobora kwivaniraho mikoro ukavuga Allô. Allô, Karine Maurag, vous m'entendez? Et Nyenda Kumva? Et ça va, na bonye microphone, ça va. Ari kongiye ko bitakunda, sinzi impamvu. Ubunda kumva noneho Mukazihirwe ushaka kuvuga? Ah, uranyumva. OK. En fait, mwiriwe? Mwiriwe neza. Ego. OK. Bon, en fait na kintu nashatse kuvuga cyane kerekeye Gitare kubera byose ndakeka byavuzwe mwarabishize mu makuru twarabibonye matemoignage y'abantu benshi twarayumvise ngewe akantu nashatse kongeraho gusa ka Gitare namenye Gitare muri 2006 nari ntaranamumenya neza ariko ningiwe nagiye kumwishakira kubera namubonyemo ko ari umunyarwanda uzi amateka cyane y'u Rwanda nari mfite travail imwe ku ishuri nari mfite travail iyo travail yari yo kuvuga ku mateka y'inka la valeur de la vache dans la rwandaise en fait hari ibintu nari nashakishije donc hari ama documentation nashakaga niyo mpamvu je suis allé vers lui kubera musobanure mubwire d'abord ibyo ngewe ntekereza kubereke valeur de la vache dans la culture rwandaise hanyuma yaranyakiriye neza antuka byaranshimishije cyane yaranyakiriye neza yashatse kumenya kamenya aho mvuka kamenya biwa agashaka kumenya iwacu hari hehe muri Congo no mu Rwanda ni hehe hanyuma nyuma yaho
agahita ambwira wowe atanke umwana w'umunyarwanda wavutse muri famiye y'abanyarwanda genda ugerageze wandike wenyine ibyerekeye inka qu'est-ce que c'est donc ibyo nzi kuri valeur ya vache muri culture y'abanyarwanda naniho nagiye nkahita nandika ibintu byinshi byinshi cyane nanuwe ejo nayo mbisubiramo mbireba naniho nonge kumushaka donc yari yarampaye nari nzi adresse ye donc yari yaratwongeye kubonana agahita ambwira ko tuzahurira aha n'aha nkahita mbimuha niho yahise abinkorija donc naniho namenye valeur koko ya y'inka muri culture y'abanyarwanda c'était quoi et à partir de là niho nakomeje rero kumumenya ibisanzwe kuhurira nawo mu mafete nibyo niko namenye bwitare Muramba yari muri ambassade yari mu diplomate cyangwa ni nyuma yaho en fait muri iyo periode sinarinzi ndakika yari ari muri diplomate yari ari muri diplomate oui kubera twigeze guhura muri fete d'abord kwa kuzine wange hano hafi ya gare du midi na niho twahuriye d'abord na niho nahise mbimuhabiri ya bintu byose nashakaga kumenya icyo yakoraga naje kumenya uwo ari we après vers ma 2008 guki na nyuma yaho rero naje kumumenya neza encore très bien muri 2014 ntangiye rero kumenyana n'abanzi bantu b'abanyarwanda niho nahise mumenya voilà nibyo bitaro donc namubonyemo comme un grand frère comme un papa comme un ami de tout le monde nibyo urakoze mukazirwe n'undi wese ufite icyo ashaka kuvuga yakomeza akavuga nta muntu turi buze kwima umwanya mukazihirwa tubwiye ukuntu yamubaye hafi yego yego avoje abere telefone atari kontwari arundi wa tijambo manda turakumva manda reka ndebe ko kuraho mikoro yawe ok yavuye d'accord ndabasuhuje je crois que ngize ntinza hari ubanza rizirite mu nyaza zatanzwe ariko ndumva ntakerewe cyane soit uyu mugoroba nyine ndagushimira Aimable kuko muranyumva turakumva neza ndagushimira Aimable kuko wagize iyi initiative bwitare muzi kuva kera cyane ariko igihe twabanye kuko twabanye hano mu Bubiligi tubana mu muryango atuba iruhande atubira mukuru wacu atubira umubyeyi atubira umuvandimwe ubwo ni agahinda gakomeye kumubura ntabwo nzi uko nabivuga antuka nagira ngo nifatanye namwe twese nk'uko twabanye nawe mu rende hommage vraiment pour ubuzima bwe bwose kuko umuntu uko muzi yagiye ku rugamba akiri mutoya agira iryo shyaka duhura urugamba rugeze kure sinzi niba navuga rugeze kure ko twahuye bwa mbere 1994 muri za Murindi kongera kuba turi kumwe rimwe na rimwe muri Kigali nuko twongera guhurira hano
hano mu Bubiligi. Hano mu Bubiligi nibwo twagize igihe cyo gusabana uko yabaga afite igihe cyo kuba yakwicarana n'umuntu akakumva akakugira inama. Nagize nanjye ukazi yo kwicara nawe haba mu muryango cyangwa turi twenyine tukagira ibyo tuvugana akangira inama akambira umuntu wa hafi. Ubwo rero nanjye nkamwe mwese vraiment nabajwe na sa disparition, nkamwe mwese nanjye nandi kuvuga nti naba ndi kumwe namwe twese tukamwibuka. Nakurikiranye uko byagiye bigenda i Kigali, uko byagiye bigenda i Kigali, puis encore une fois aimable na gushinga ko udupermise gushyiraho natwe akacu kwa. Ndumva muri make navuze ibyo reka nondakagira icyo avuga. Urakoze. Urakoze Manda, urakoze. Témoignage nk'izo zirerekana nyine ko yisize kuko gusiga amateka ni ukuba warabanye n'abantu bakakwibonamo bagasigarana ibyiza wabahaye. Kandi Bwitare nta kintu mu by'ukuri abantu bamuzi, yakoraga ibyiza gusa, yigishaga amateka y'u Rwanda, agakunda Kinyarwanda, agakunda abantu, akabasigira umurage mwiza. Niyo mpamvu uyu mugoroba rero ari wo kumuvuga. Turi muri periode igoye cyane ya confinement yo kuba twajya ahantu hamwe twese tukamuvuga, ariko bizabaho. Umuryango we mbere y'uko nkora iyi platform nahawe twavuganye, arambwira ati ni byiza muganire, muhure, mugira umwanya wihariye w'umuryango aho abantu bose bazahura bakabikora. Ibi ngibi rero ni muri kadiri yo kugira ngo tumuvuge muri ibi bihe turi tutabasha kwegerana. Manda rero n'abamubanjirije mu kazi hirwe, ndabashimiye kuba mutanze ubuhamya bwanyu. N'undi wese yafata ijambo tugakomeza tukavuga. Kapiteni Eulade Bwitare watubaye hafi. Hari Ngoga, Dr. Ngoga uherereye muri Scandinavia, wakuraho mikoro ukavuga. Murakoze Bwana Mabure n'abandi bantu bose muri kuri platform, ndabashuhuje kandi mwihangane. Urebye ntavuge ibya afande Eulade ngo birangize kuko tumaze iminsi tubikurikirana, ariko usanga kuko buri umwe wese yari amuzi ku mwihariko. Nkanjye rero hambonye umwanya wo kugira ngo nyine nanjye musezere kandi mbagezaho n'ukuntu namumenye n'ukuntu twabanye. Nk'uko Mabure abivuze nyine nitwa Ngoga, nkaba ntuye muri Denmark. Bwitare namumenye ntabwo najye kumenya ntabwo rwose ngira ngo umuntu yabivuga ngo abirangize. Namumenye muri 1989 mu Bugande, ariko nsa naho mwibagiwe kuko haje amateka nyine yo kujya ku rugamba, hanyuma aza kuza no mu Burayi, hamara imyaka myinshi cyane ntamubona kuko yagira naraje nyine mu Burayi. Ariko nkaba mfite umuvandimwe wanjye nyine babanye cyane ariwe Dr. Ndahiro, muramuzi. Muri 1998 aza kuza kwiga muri Hollande muri Maastricht. Njya kumusura, ngezeyo nsanga afite umushyitsi, atariko sinzi kumuzi. Ariko mubonye ndikanga kuko ntago rwose numvaga ko akiriho, kuko abantu benshi bose nari nzi bamwe batashoboye kugira ngo bagere ku gihe cyo kwibohora. Nsa n'ugize amashanyarazi mubiri kabisa. Ndavuga kwere ukuntu namumenye, ni ibintu byari mu bintu by'umuryango. Yari umusirikare, ariko njye nari nkiri umwana muto cyane,
nari umusirire ariko nkorera umuryango no munsi bafatiye kujya mu Rwanda naramutwaye turi kumwe ariko ntago ariko bango twari kumwe kumwe hariko aho gusa muri group bagiye nari mari kuri uwo mugoroba hanyuma za kwa kunyuma 98 umva mbega bibaye nk'inzozi aba se kweri tumara nk'igice cy'isaha turebana numva kweri wo wageze intanga aho ti ntiyarazi ko nanjye ndiho nanjye kandi sinazi ko ariho nuko mbega tumara nk'iminota 30 turebana guzumura kumva atazi kweri ko ari nk'inzozi kujya gahura muri iki gihe twamaze igihe tutazaga kuruga taza homba nayo ntazaho nuko nibwo nongeye mpoye nabwitare kuhera muri iki gihe ntago hajya gashira nko kwezi cyangwa n'igihe kinini tutavuganye cyangwa tutanabonanye mu Rwanda twagaturi kumwe ariko nyine muri make kugira ngo nyine mpa n'abandi ijambo bwitare buryo harimo abantu bavuga ngo iyo umuntu abantu biragoye kugira ngo umuntu muvuge akiriho kuko ubu bitwara nka fagurante igihe mvuga icyongereza hari ibintu mu buzima tuvuga ngo ni fagurante rero nzamubona cyangwa ukumva bega ntago bihaye umwanya wo kuvuga ati nejo nzamubona nejo bundi ariko ajya urya nk'uyu akajya urya katuvamo nibwo umuntu atangira kugira inyuma akavuga kweri ubu koko igihe cyose nari ifite kukingira ngo wenda ntanamubonye bihagije ngo ampe n'amateka cyangwa namwigeho byinshi cyane ariko nk'abanyamuryango twagize amahirwe yuko yajyaga yitanga akagenda inzira uwo mu Burayi hano muri Scandinavia ntabwo yajyaga amara igihe rwose atadukurikiranye ngo yumve uko umuryango ugenda n'uko umeze ko hari icyo nta cyo yatuburanaga nari mbwiye kuri online imiryango numvaga asa naho muranyumva turakumva sasa icyo nenda kuvuga ni uko twebwe twamutwaraga nk'umuntu we naribonye mu bintu byinshi cyane yakugiraga inama bwitare rero kuba umuntu special ibintu iravugamo ibintu bibiri cya mbere bwitare yari afite impano y'uko agutwara nk'uko umeze nk'uko ungana yari afite inshuti yari afite abari ku nzego zitandukanye ariko yakoneraga umwanya waba uri umuntu utazi umuryango yakoneraga umwanya mukaganira ibisanzwe wa ari umunyamuryango n'umuryango nawe yenda kirimo kwiga ntabwo abonera umwanya kugira ngo akubake ibyo ni ibintu bidasanzwe hari gusanga umwe avuga yenda arantwara umwanya cyangwa akamushakira undi kuko tuba dufitemo nyine nk'abantu bafite yenda bagenda bigisha n'abandi ariko nta wundi utari wamenyana anaba mu bintu by'umuryango bitaratu uzamushakira umunsi uzaza tukuganirize akakorera umwanya asoza rero navuga inti bwitare ikindi nacyo namwigiyeho cyane ni gukunda abantu kwitanga nta nyungu irimo gukunda cyangwa ugakora ugahindura ubuzima bw'umuntu cyangwa ukamutera inkunga utamutezemo ikindi cyangwa uvuga ngo reka mbikore yenda ubundi nayo azafasha icyo bwitare ntabwo yigeze kigera na gato hari ubwo yajyaga dupanga ngo azaze kutwigisha muri ibihugu byo mu majyaruguru asanga yenda biri buhore n'igihe ajya kuba kwa muganga kujya muri dialysis akavuga ati turabizi reka nzafate indege ya nyuma ku mugoroba mvuye kwa muganga nzaze hanyuma ya minsi yo kunyagaruka nzabe ndaje gahunda ariko niba mbabonye nawe ati nuko uritekereza ari bwo yajya gafata nk'indege saa yine z'ijoro akagera Norvege cyangwa Sweden cyangwa Denmark kujya nko abigeze nka saa sita z'ijoro ubwo yakenderwa ngo yajye kwa muganga ubwo rero urumva ko ari ibintu yadufashijemo cyane buri umwe wese azajya amwibukiraho kandi ni ukuvuga mbega ko yaduhaye urugero rwo ko umuntu yakora yikorera kandi adashaka avuga ngo arabikorera ko hari icyo azavanamo inyungu abashoje rero nsaba ngo buri umwe n'imbabazi mbasabye ndabizi dufite gahunda ngenda ntoya ariko isaha konda 30 ntitugire isaha iminota umwe wo kwibuka umuntu amasaha konda 30 buri umwe wese yibuke Erade Bwitare amusengere mbega ijambo ya nyuma yari amufite ari muhe muri iminota 30 amasakonda 30 nako dufite murakoze Imana ibahe imigisha turi kumwe urakoze Dr. Ngoga kuba uranze umaje Bwitare muri uyu mugoroba kuri iyi platform ariko bikaba bitarangiriye ahangaha nk'uko nabivuze bizakomeza igihe nikigera
umuryango urabiteganya ko abantu babanye nawe bazagira igihe bagahurira mu muryango bakamuranda umaje mu buryo bujyanye nuko umuryango uzaba biteguye. Nagira ngo rero nongere mbabwire nti ijambo ni iryanyu, undi washaka gufata ijambo nawe akaranda umaje mu Bitare twamuha umwanya. Ego binga mu Bwongereza dushobora kuguha ijambo, turakumva neza. Miriwe neza. Miriwe. Mu by'ukuri mu Bitare yambereye ikintu gikomeye cyane. Ubwa mbere namenye Bitare yari muri 1992, ariko namumenye binyuzeho gutyo. Ni umuntu ejo bundi ubwo twahuraga i Burayi ntari nzi ko ari uwawe kwavuye bwa mbere, kuko kenshi twavuganaga wasangaga ntagarukaga muri amateka ya kera twigeze kuburanaho gake. Numva kera nigeze kumubona ahantu bita Rubaya. Icyagiye kunyibutsa uwo ari we ni uko yari yambaye ejo bundi ubwo nabonaga ya foto yiwe yicaye afite amagrade yiwe yicaye hasi. Byanyibukije ko nigeze kumubona rimwe ava ahantu bita Rubaya bagendaga atambuka ajya ahantu hari garaje y'amamodoka. Turahura nawe ntacyo twigeze tuvugana. Icyo gihe nawe ari umusirikare w'inkotanyi nanjye. Noneho duhura aho hantu yavaga njye nari ngiye Rubaya, we ava Rubaya agiye ahantu ku igaraje ahantu habaga umugabo witwaga Haji. Kwa Haji na Rembo niho yabaga, na hantu ku garaje bakoraga amamodoka y'abasirikare y'umuryango FUSA. Noneho mbura nawe ndabisikanya nawe kuko yabaga afite escort biwe, ndatambuka nyine ndakomeza ariko ntacyo twavuganye na kimwe. Ariko ntacyo nigeze kuvugana nawe. Noneho ndaguhura nawe ubwa mbere nahuye nawe ni igihe naciye mu Burayi, mu miryango iwanyu ku Burayi. Ndakumubonaho gake ariko ntabwo twigeze tuvugana, kandi sinigeze nibuka ko ari wa wundi nigeze guhura nawe kera. Noneho icyagiye kubinyibutsa neza, itegeye kunyibutsa neza uwo ari we, ni uko hari umusi wanjye ubanza ari hano kuri platifomu yambwiye izina ryiwe, aranyibutsa ati ntiwibuka naka. Nawe ndasubiye ndavuga nti uwo muntu uzamunyereke, anyereke ifoto birangiyobere, ndavuga nti uyu muntu simwibuka neza. Noneho aho byagiye gufurashinga neza, kuko yarambaje ati uramwibuka Bitare, ndamuhakanira rwose ntawe nyibuka neza ntawe. Noneho ejo bundi igihe amafoto yariho arasirikana anyuraho, namukubise amaso arandenga, ntagira numva mbabaye cyane kuko ibyo byari byabaye nyine byari bibabaje cyane. Noneho icyagiye gukurikira ni uko Bwitare maze kugera i Burayi hano, mfite mushiki wanjye uraho w'umushuti ye, niwe wajyaga amumbwira buri gihe, akambwira ko ari umushuti wo mukuru wanjye. Ari mukuru wanjye wagiye mu Mutara, yari mu Mutara nawe ariko waje kwitaba Imana. Yari muri nyuma yari umushuti wiwe biyoranye Ibumbashi, nawe yagize Horacente International University aho Bwitare yize, ariko we ntiyarangije Bwitare ubanza yararangije, ariko we yarasigaje umwaka umwe nibwo urugamba rwazaga arabita arafata inzira aragenda. Ngo ni ukuvuga ko bari Burundi iwacu bari bazi ko yagiye ku rugamba, yari yagiye kuri universite, baza kumva ko nawe yambutse yagiye gusanga abandi. Noneho Bwitare kongera akajya amumbwira buri munsi, akajya ambwira Bwitare akugenda avuga uyu muntu nta wundi nashaka amateka yose nkayabura kabisa. Ariko mu biganiro twagiye kuganira umunsi umwe naje mu Bubiligi duhuriye ku kabare ahakuri Tanganyika, turaganira tuvuga iby'umuryango n'ibyo byose, ariko numva ni umuntu njye nagiye kumenya neza uwo ari we. Ni igihe naganiriye aza kumbwira ko ari umusirikare, numva noneho ntangiye kurubabina ndasubira nti uwo musirikare. Ariko nkumva ibintu byose muganira aciye bugufi arisanzuye ku muntu wese, inzego zose abo twari twicaranye yagumaga asekana nabo, ari abamama, ari abakobwa bato, ari abasore, ari abatama, ari abana bato bari hafi yacu, ubona ni umuntu uri guseka n'abantu bose. Noneho turaganira icyagiye kumunyegereza neza ni igihe twagiraga umwiherero wa mbere wa FPR wa hano muri UK. Bari bashinze abantu bava mu Bubiligi ko njya kubatora, ndabafata mbafata aho bari baje, turajyana mbaje kuza kuri hoteli aho bari bashyikiye. Noneho
menye izina ryiwe nisa ndi connectana bya bindi mushiki wanje hora yirwa mbwira umuntu bitabyitare noneho njewe sigaransigara niyumvira ntari ko se bwitare n'umutirikare amaze kumbwira ngo n'umutirikare aho nese mvuga noneho uyu muntu ngomba kuba ndagize ngura nawe ariko kuba ntarigeze mbona ya foto na n'iyo ndi kuvuga sinzi yariyo ifoto yari yicaye hasi arambije amaboko gutya ari kureba asa nk'ureba abantu ariko ubona amagrade y'iwe kapiteni sinzi ko mubibona iyo ndi kuvuga rero noneho kuva icyo gihe murayibona kuva icyo gihe twajyaga tuganira nawe nkajya muhamagara nza kumenya ko ari umushyitsi w'umukuru wanjye noneho ibiganiro yahinduka tukaba tukivugana buri gihe yamwitaga Steve ko ari umushyitsi w'umukuru wanjye barabatuki bariganye ibyumba bikurikirana kuri campus ari inshuti ebana zimwe zihorana buri gihe noneho muhira bose baramuzi ariko akaba ari byoje nyine ntarimuzi kuko njyewe ni nyine ntigeze ngira irubumbashi obviously noneho Bwitare aza ku Bugesera kuganira tuvugana yaba agize ikibazo urabizikaririma iyo ufite ikibazo nahamagara umuntu nkamubaza kugira ngo urabiyumviho cyane kenshi ngo urangutumva cyane guhamagara nkubaza ibibazo nagiye kwemera neza ko rwose bibabaje ni igihe nagiye kumenya gahunda ukuntu yarwaye n'iki byose numva noneho Bwitare arambabaje ku buryo nk'amezi atatu ane reka dufate nk'umwaka umwe inyuma y'uriya mwiherero wabereye hano buri gihe nazaga kumushaka nkajya kumusura nkaganira nawe tukaganira akambwira iby'umuryango neza ariko buri gihe nyine nsubuzaga akambwira ati "Pisipure" none tukavugana umuryango twari tuzi ko tuzamuvomaho byinshi cyane buriya abantu twabaye mu muryango ariko buriya twari tuzi umuryango neza ariko mu by'ukuri yari awutwigishije aratumenyesha umuryango atwereka kuva hasi kugera hejuru aratumenyesha ibyo dukwiye kumenya n'ibyangombwa kugira ngo tubashe kumenya igihe turimo n'aho duherereye cyane cyane kugira ngo tubashe gukora akazi katureba cyane cyane njyewe mu by'ukuri kukoresha n'ibibi twarabuze ariko kugira ngo tumenye agaciro ke tugomba gukosigira legacy ye ni umuntu yari akomeye cyane n'ubu yari afite ibintu bikomeye cyane bimurimwo yari afite uburyo akundana cyane birengeje n'ubwenge byinshi cyane nta kintu na kimwe atasubizaga iyo umubaje ikibazo cyose niyo yakubwiraga ati iki kintu si ndumva nta makuru yacyo mfite ariko ntiyamaraga kabiri yarashobora kuguhamagara kuri iyo ati bya bintu bigeze gutya rero namukundiraga icyo kintu reka dusabe imana rwose imana imureberere kabisa kubera ko yakoze ibintu bikomeye cyane yarwanye ku gihugu yakoze ibintu bikomeye cyane igihugu akigeza aho buri umwe wese yifuza abanyarwanda aho turi hose araduherekeza aratwigisha tumenyesha ibyangombwa ndakeka ko mu kumutera iteka tugomba gukomeza ibyo yatugaburiye ibyo yatwigishije tugakomeza kugira ngo n'abandi bazaza inyuma yacu tuzabibahe mu by'ukuri ndagushimira cyane Karirima kuri iki kiganiro ukoze utumye nibuze umuntu abasha kuvuga ejo amarira yaranzengeraga numvaga mbabaye cyane mu mwanya muto namumenye byinshi cyane bisa nk'aho umengo nabanye nawe ubuzima bwose ariko umwanya muto gusa ndagushimira cyane kuri iyi gahunda wakoze kugira ngo ubashe kutubwira ubashe kuvuga icyo utekereza kuri afande ariko kandi tuzamuhesha agaciro mu kumukorera mu ngata niko barundi bavuga mu gukomereza aho yari agejeje kugira ngo imirimo yakoraga ihabwe agaciro urakoze Binga mu Bwongereza ni muri iyo sense navuze n'abantu benshi bazi Bwitare babaye na Bwitare bashaka icyo bavuga kubera iyi konfinoma iperiyode turimo igoranye abantu ntabwo babashije kumuherekeza uko bikwiye ejo nibwo mwene nyina yavuze ati twebwe nk'umuryango Bwitare yatuvutsemo ariko ntabwo tumuzi nk'uko abantu benshi bamuzi babanye nawe bakoranye na kuko Bwitare yabaye imyaka myinshi mu kazi mu gisirikare muri diplomasi mu mahanga niyo mpamvu rero abantu burya umuntu aravuka akavuka mu muryango
ariko akagira nabo ahura nabo inyuma yo kuvuka yo gukura ni mwebwe rero mwagiye muhura nawe ni byiza ko umuvuga ni mwiza ni byiza ko imbuto yabibye igaragara yumvikana ubwo nagira ngo niba hari undi muntu ushobora kuba afite ijambo ushaka ijambo nawe agire icyo avuga dukomeze tuganire kuri Bitare Eulade ndabona tumaze kuba abantu batari bakeya ushaka ijambo rwose abifate kandi ikiganiro ndimo ndacyarojistra kugira ngo wenda kibe cya n'abandi bacyumva bibaye ngombwa ushaka ijambo yatera agatoki ashobora kumbwira cyangwa akagafungura mikoro akavuga ndabona mwese mutegereje hagira umuntu ufata ijambo cyangwa yego kabarira Didier kubabla ekonomiko ya muranyumva ndakumva okay nje icyo nashaka kuvuga kuri afande Bwitare ni nuko kugeza umunota wa nyuma yakoreye igihugu nuko uvuga yuko ugiye twumva umuntu tukavuga ngo ni umupatriote yatubereye exemple cyane cyane twe dutuye inaha i Bruxelles ahantu hose nyine muri Belgique abantu bo muri diaspora cyane cyane bagize umuprofeseri batabizi neza cyangwa ntabwo ari bose babonaga icyo Bwitare yashobora kubazanira donc yatubwiraga amateka yarahari ahari nyine muri discussions zikomeye z'abantu nyine bakuru akatubwira histoire akaganiriza abantu batoya nkuko Binga yabivuze yari ahantu henshi cyane henshi tuvuze nibyo mujya mwoganiza tuvuge bya Barade de Sante ni kenshi nanjye namubonyeyo tugakora biriya birometero byinshi kandi ntabwo yabwiraga abantu cyangwa ntabwo yerekanaga abantu nyine yuko afite ikibazo cya sante ahantu hose yari ahari ari na Namur nyine atwigisha igisoro ahantu hose nyine Ababiligi cyangwa Abanyarwanda nyine baba mu Bubiligi bagize chance inini cyane kumumenya kumwegera niwe yatubwiraga nyine yuko no kubohora igihugu hari intambara nyine y'amasasu menyuma yaho no kuri Twitter ni hari ibintu byinshi yatwigishije byinshi cyane since kubona umuntu nka Bwitare ni ikintu gikomeye kubera ko umuntu ashobora kukwigisha amateka yacu akagerageza akabikora nyine nk'uko abizi cyangwa nk'uko abishoboye me uko abantu babivuga babanye baboro igihugu n'ukuntu yitwaraga inaha wasanga nyine yuko iyo patriotisme yarayifite kandi yabaye contagieux kuri twese sinzi nta munyarwanda n'umwe bicaranye ngo baganire ntiyumve importance yo kuba umunyarwanda nicyo njye mushimira kandi namwe mwese mwamufashije kugeza umunota wa nyuma kandi nubwo mwabigize akazi nubwo mwabigize sinzi namwe mu ya nuko bashimira nabonye na Genia
yaje hano kudusanga donc sinzi harabantu benshi bari kumuherekeza harabantu benshi bakurikiye ibyo bavuze ejo n'uyu munsi nuko nyine retransmission ntabwo yari imeze neza mu gitondo mais ntacyo bwitare ya ntacyo bwitare yatwimye nyine kandi n'amasaha hari ibintu byinshi ya yatweretse yatwigishije nuwa mushakaga ari mu ma 22h minuit 2h du matin hari ahantu wajyaga nyine ugasanga aracyahari aracyaganiriza abantu aracya sinzi no kubona nyina hari akakubwira amateka akakubwira histoire atari na histoire iyo nyine ya FPR imyaka akakubwira ni byinshi atuka murakoze cyane karirima kuduha uyu mwanya murakoze kabarira Didier uyu mwanya ni uwanyu tukomeze tuwukoreshe ku buryo tukomeza kuranda homage mukuru wacu afande Bwitare nyuma ya kabarira Didier umaze kuvuga ukuntu yashimye yabonaga ibikorwa uko yatubaniraga no kuba ataragaragazaga ko arwaye akaba mu bikorwa rusange bya siporo mu gikorwa cyitwa Barat Santé yari uwa mbere uza kukitabira cyakora igikorwa mu birometero birenze icumi hanyuma akaba imyitozo urumva ibyo byose akabikora avuye kwa muganga cyangwa se mbere yo kujyayo agahura n'urubyiruko yari umuntu ukunda urubyiruko cyane abana yabaga ari kumwe n'abana wabonaga yishimye akabaganiriza akabasekera buryo bupfura hari igihe ushobora no kutavuga ibintu byinshi ariko ukerekana uko wakira umuntu yaje gusanga akabona inseko akabona urugwiro biranamworohera kugira ngo muganire ubwo Bwitare dukomeze tumuvuge nzangira aho twakomantere nk'uko nanjye nagiye mumenya hamwe mwese ariko dufatanye tumuganire mwanya mu gihe dusigaranye hari ba kabarisanga barimo binjira ba Bitangoga yamaze kuvuga Binga mu Bwongereza yaduhaye temoignage ye na Mukazi Hirwe nawe yatubwiye agomba kuba ari Buruseli na Manda nawe baduhaye ubuhamya bwabo ubwo nagira ngo undi nawe hari uwitwa Ofeli ushobora kuba no mikoro yasabye ijambo Ofeli Van Ofeli umwiriwe ni Claudine Binga. Ah, ok. Nuko nakoresheje iPad yanditse ku izina ry'umwana wanjye ngira ngo mwiriwe Karirima ndashaka kugira ngo gushimire cyane Daboro wowe uduhaye okazi yo kugira ngo tuvuge Bwitare ndagushimiye nirirwa nikiniga umunsi wose naraniwe gukurikira imihango yo kumuherekeza si ce n'était que ibi bintu bya COVID-19 twari kuba twamuherekeje turi benshi kabisa Bwitare ndahera Irumbashi ntabwo muzi Buruseli muzi kuva ndi Irumbashi uretse ko Irumbashi il était tellement plus âgé de moi de très loin que nari kakana gato kajya kubarunguruka aho bicaye bo we na musaza wanjye mukuru qui devait avoir au moins 16 ans ou 17 ans de plus que moi quoi donc on va toute la génération donc Bwitare rero nyine nkiri umwana baransuzuguraga nyine bagiye kuvuga ibyo bavuga urumva banyigizagayo nari nkiri umwana muto ariko ibyo nibuka neza nibuka Bruxelles Bwitare yageze ino ndamwiyegereza cyane mwiyegereza kubera iki
kubera iki namuyegereje namuyegereje kubera ko nari nzi ko Gitare namubonaga nkamubona mu bibedi surtout ko yari amaze kumenya ko bibedi yitabye imana mu kuri fro ushatse washyira video yawe ariko niba kikari mutabishaka oya ndasa nabi ndiriwe ndiri umunsi wose Gitare yandije umunsi wose kabisa ndasa no video nayikuyeho si nuko hanyuma nza kwegera cyane Gitare mwiyegereza Daboro kubera musaza wanjye buriya ntabwo ari kubera amasomo ntabwo ari kubera kuko hari muri 95 96 ibyo by'amasomo twari tutarabyumva cyane twari turi kuri niveau yabo twari tukiri bato tutarabyumva kimwe d'ailleurs nuko mbanza kumwiyegereza cyane kubera bebedi wacu musaza wanjye ndamwiyegereza cyane najya mubona nkamwita mukubwa nkamwiruka nk'inyuma tukaganira nkakunda rero ibiganiro mpaga bya musaza wanjye donc ama anecdote yose babagamo na babebeti et tout ça hanyuma nyuma aza gutuma nkunda igihugu kurusha kweri iki akantu gatoranya explicaga nubwo namubazaga ama question bête yarambwiraga ati Claudine il y a pas de question bête je préfère que tu me poses la question à moi nakwigisha iby'igihugu sibyo aho kugira ngo wijene ubigumane kandi atari byo c'est vrai qu'on apprend tous les jours ça c'est ça qui m'a toujours répété tous les jours nuko ndamwiyegereza noneho ndakomeza ndamwiyegereza uko mwiyegereza niko donc turumvikana turakundana cyane uriya umugore we nawe twarabanye urumba ese urumva ko byanyoroheraga no kujya mu munsi wabo bagituye wobiwe naraba frequence cyane nuko aza gutuma rero nkunda n'igihugu rero kurusha no kumenya amateka y'igihugu ibintu byose ndabimenya kuburyo namwisanzemo j'étais tellement très à l'aise avec lui parce qu'avec lui il y avait pas de questions bêtes yaramwiraga ati Claudine ntuzagira ipfungwe n'umunsi n'umwe si tu as quelque chose à demander tu demandes ubaze nk'expliquer ubyumva yaranyexplikaga kugeza nawe yanyexplikaga mu giswahili yabimbwira mu gifaransa simbyumva akabinyexplika mu giswahili akajya mu iringara Gitare était spécial pour moi c'était mon modèle pour moi j'ai perdu encore une petite partie de moi Gitare ntiyarakagombye kugenda nk'uko yagiye parce que j'aurais souhaité l'accompagner être à côté de lui être derrière lui nkamuherekeza nkumva umutima wanjye waruhutse yindi anecdote yigeze qui m'a beaucoup marqué nagiye kumusura kuri Saint-Luc c'était l'année passée kuko uyu mwaka ntabwo nabuje ko njya kumusura bref nagiye kumusura l'année passée ari kuri Saint-Luc docteur arinjira il était 14h ako kantu ka ça m'a tellement marqué hein, que nabuze ukuntu nk'explika ndakagumana muri gihe ariko kagoma kumvamo docteur arinjira il était 14h30 docteur arinjira eh ben, monsieur Buitare, comment vous allez aujourd'hui? Ramgati, ça va très bien. Entre temps, entre parenthèses, en fait, bien chez mon ami, vous êtes coucou, bien chez Bioku Dataka, Bioku Tarida, Bioku Tidoga, Bioku, et Bioku, c'est les mêmes tout le jamais j'ai déjà entendu Buitare en train de se plaindre qu'il a mal quelque part, ou bien qu'il est mal, qu'il n'a pas le moral. Jamais, au grand jamais. Toutes ces années que je le connais, au grand jamais l'entendre. Je ne l'ai jamais entendu en train de se plaindre. Jamais, au grand jamais. Donc, Alinje, le docteur Ramo Azokumiriwe, Aramo Gira, Arangi, j'ai dit qu'on va ma grande surprise, non, va docteur Ramo Azije, quelles sont les nouvelles du Rwanda? Qui est Kwona? Docteur, ou la Wona, très bien, docteur, yaje iruhande rwawe urabizi neza ko ugomba kwitena akaro mukavuga ibyo ariko j'étais très à l'aise numva tangiye kumubwira tujye muri politique batangiye baraganiye na docteur politique n'icyaho ngo ndamureba nkareba Gitare nkareba docteur nawe agasubiza docteur arahagaze njyewe ndicaye kuri ya ntebe y'aba visiteur si tu veux le fauteuil à côté Gitare mu gitanda n'igitabo cye aramwe explique bara discuta politique barangije psychologue bo yarafite na gahunda ya psychologue yagomba kwacha la jeune fille psychologue aza kuhanyura nawe eh monsieur Buitare comment ça va bajya muri politique ari batatu ndo ndabumva ça ça m'a marqué umuntu witwe ngo ni mu gitandara arwaye sibyo et physiquement tu voyais qu'il était très fatigué
Ariko twa bavuze politique ari batugiye je n'ai même pas placé un mot. Je n'ai pas placé un mot. Ubonaga bamenyeranye bamenyereye kuvuga ibintu by'Rwanda bamenyereye kuvuga igihugu. Arambwe ati Claudine, il faut jamais être il faut pas te gêner. Ugomba kuvuga igihugu cya. Ndamwe nariko tonto bwitare je sinzi ko nzagera kuri niveau ugezemo. Wowe ugeze kure cyane. Tu nous apprends tous les jours et j'ai encore appris des choses en parlant bari baravuga très beau. Donc tout ça pour te dire que Bwita yararangije barangije baragenda amasaha yabaragira gutaha baragenda Bwita yaramperekeza angiza hasi na serumuye dukwegana nayo ngira Bwita nanyuma se ntiwagumye ahanga ngo yango petition je vais t'accompagner ça ça m'a beaucoup marqué. Donc et la dernière fois que je l'ai vu c'était malheureusement à l'enterrement de son oncle Alexis à Kigali, c'était le 27 décembre. Agenda amuherekeza amuherekeza onkle we kuko onkle aho yabaga donc umugabo wa tante waho yabaga Lubumbashi aho yakuriye twari tuzanye twarabanye Lubumbashi qui est le beau-père de Kayumba Olivier. Donc wenda nibwo bwa nyuma nabonye Bwitare kugira ngo nzamenye ko yagarutse nabimenye après amazi kwitaba Imana agenda musize Kigali nanze kwa kiri Kigali ntabwo narinzi ko yagarutse naho undi nari kumwereza na ka SMS et voilà le voir partir comme ça. Je sais pas quoi dire. Ariko icyo nzi kwa dusigiye umurage mwiza wa mugani nizere ko tuzagendera mu nzira yifuje. J'espère et j'espère kandi onda bisabye Imana kabisa tuzakomeze dukunda igihugu nko we yakitwigishije yakidukundishije witi kukatale kabisa. Et voilà, et je le dis en tout cas Karirima, je ne sais pas quoi te dire. Merci beaucoup. Byibura mvuze ndasohoye ijwi mvuze Bwitare uyu munsi byibura uretse ko nyine n'uwamuvuga atarangiza ashobora kumara iminsi myinshi akimuvuga Imana imuhoko bidashira. Urakoze cyane Karirima. Urakoze Claudine, tupereza kugumana natwe ntuwegunga wenyine. Mbere yuko hagira harundi warusabye ijambo mu gihe nta wundi urasaba ijambo ubwo reka dusome ubutumwa Perezida wa Repubulika yoherereje umuryango we hanyuma dukomeze. Perezida wa Repubulika mu butumwa yohereje yagize ati ubutumwa bwanasomwe kandi na Jenerali James Kabarebe, umujyanama mu by'umutekano wa Perezida wa Repubulika mu Rwanda, yagize ati jyewe n'umuryango wanjye twababajwe no kumva inkuru y'akababaro y'urupfu rwa nyakwigendera Eulad Bwitare. Inkuru ati nk'uko nabivuze igihe FPR yizihizaga yubile imyaka 25 kuri Stade Amahoro, Kapiteni Eulad Bwitare ni umwe mu banyamuryango bayo bayikoreye mu ikubitiro no mu bihe byari bikomeye cyane. Yagize uruhare kandi akorana imirimo itandukanye umurava mu gihe cy'urugamba rwo kubohora igihugu cyacu ndetse no mu rugendo rw'iterambere ry'u Rwanda muri rusange. Aho hose Eulad Bwitare yaranzwe no gukunda igihugu no gukorana umuhate kugeza mu bihe bye bya nyuma. Igihe yari arwaye igihugu cyakoze ibishoboka kugira ngo avuzwe neza, ariko nyuma indwara yaje kumudutwara. Ibyo ni ndakomeza kuvuga ibyo Perezida wa Repubulika yohereje nk'ubutumwa ku muryango. Perezida wa Repubulika Paul Kagame akomeza avuga ati mu izina ryanjye bwite n'iry'umuryango wanjye ndamenyesha umuryango wa Eulad Bwitare ko twifatanyije muri ibi bihe by'akababaro kandi mbifurije gukomera. Imana imuhe uruhuko ridashira. Ubwo ni ubutumwa Perezida Paul Kagame yoherereje umuryango wa Eulad Bwitare. Sinzi rero niba twakomeza noneho tukaganira kugira ngo gusa tubwumve. Muri make hari n'abandi benshi batanze ubutumwa, hari n'ababwanditse ku mbuga duhuriraho, nabwo turaza gusoma nka babiri cyangwa umwe kugira ngo tutaza gutwara umwanya munini. Ninde wundi wifuza gufata ijambo?
yafungura mikoro akavuga Matayo Matayo uratwumva Matayo Arthur shakubana mu mikoro Lanyumva? Eh turakumva. Eh ofe mfite kibazo cya telefone. Miko igivaho ikasubiraho sinzi impamvu. Eh turakumva ariko. Yeah. So gicho nshaka kuvuga bwa mbere no kugushimira cyane Karirima. Kubona badushize hamwe kugira ngo twibuke umushuti wacu grand frère muri bamwe muri twe akaba yaratubereye aba model muri make ntabwo ndi buvuge amagambo menshi ariko icyo nashaka kuvuga hariho abantu babiri na Claudine narangije kubivuga muri make so hari abantu babiri nshaka kuvuga ibintu abantu babiri bavuze hariho mon frère Idibinga na Didier Kabarira bavuze Didier Kabarira yavuze ati yari professeur ndibaza yuko muri twe twese hano kuri peut-être kuri iyi groupe yatubaye professeur umuprofesseur mwiza cyane kandi Idibinga yavuze ati narigeze kumumenya narigeze guhura nawe ariko sinamwibuka nanjye nuko niko byambayeho nanjye kera kwigeze guhura hano yabinyibuka ijana ndi burayi nanjye kuko nanjye narabaye mu Mutara kwa mon frère Bihinga Idibinga ala namwibutse neza hano burayi nanjye duhuye tumaze guhura igihe cyo navuga ni uko mu byo twe twarize by'umuryango byo gukunda igihugu no kurwanira igihugu njyewe maze guhura nawe hano i Burayi navuga yuko nkaho naraduye mu ishuri kuko uganiriye na Leta ya Fani Bwitare hari ibintu usanga wari uzi kuzi ugasanga ubwo nta nubwo wari ubizi nicyo nashaka kuvuga na kwa nti nkaho naduye mu ishuri turakumva ibaza ko bicise uranyumva ya so afande bwitare ni nkaho yansubije mu ishuri nkaridubura agasubira kunyigisha gushasha afande bwitare nkuko tubize yatubereye modele twese hano yatubereye mwigisha mwiza arinza agenda adusigiye buri muntu hano twese adusigiye ikintu adusigiye urukundo murabizi ukuntu yasabana n'abantu bose ukuntu sinzi uko nabivuga birarenze so ntabwo amajambo menshi ndi buvuge ariko nashaka cyane cyane gushimira abantu mwese muri hano ushaka kuvuga mufite icyo muri buvuge kuri Afande Bwitare kandi nongere ngushimire we Karirima kubona wateguye ikiganiro kugira ngo ushe guhuriraho kugira ngo tuganire kuri Afande Bwitare merci murakoze mwese urakoze Matayo n'abandi mwese mumaze kugira icyo muvuga ku buhamya kuri témoignage kurandomaje Afande Bwitare uko mwabanye
uti nkuko abandi bavuze babinga nabandi ati uti yari mu professeur yari umwarimu uti hari ibyo umuntu yibwira ko yabagaze ariko yaganira na Bwitare akumva bibaye bishyashya abimenye kurushaho ibyo nibyo koko kuko buri muntu wese buryo agira impano n'ubumenyi hakaba rero ugira impano yo gutransmeta yo gutanga ubumenyi abuha abandi iyo rero ugize impano yo kugakira biba ari amahirwe iyo wahuraga rero na Bwitare ukagira umwanya wo kumwumva bataga udashaka yuko mwandika hari benshi batanze ubuhamya bavuga iyo mwabaga mwicaranye wabaga uzi ko mu mwanya w'iminota 15 cyangwa 30 ariko ubwo mwageraga aho mugeze mu gitondo mwataramye kubera akubwira ibintu ushaka kumva akwakira nk'umuntu ukumva udashaka kumva abanyarwanda bagize amateka akomeye abanyarwanda bagize amateka atuma babura ubumuntu nka buriya Bwitare yari afite noneho iyo abanyarwanda umunyarwanda mutoya cyangwa umukuru nyuma y'imyaka 20 n'ingahe y'ayo mateka yahuraga n'umuntu ahuye n'umuntu nka Bwitare amera nk'uguye mu kintu yashakaga akagwamo neza niyo mpamvu rero abantu bose bakunda Bwitare nuko yazi umuntu uhaga abantu sinzi niba hari undi wamfasha akanyunganira abantu bahari tubateze amatwi mushobora gufata ijambo hari abakiza hari ndabona ba Yvette Mutunge sinzi niba buri muntu ushaka gufata ijambo ashobora kuvanaho mikoro akavuga mikoro nazifunguye ku buryo uyivanyeho ushobora kuvuga ufata ijambo ndabona Jenny Faida ijambo ni ryawe Jenny wiriwe neza nanjye reka nungire mu bagenzi banjye bavuze imbere yanjye ibyo kuvuga Bwitare ntabwo umuntu yabibona Claudine arimo avuga mu kanya ngo yiriwe arira ariko kurira nuko twabonaga ko ari umunsi wa nyuma aribwo bwa nyuma tubonye image ya Muzehe Bwitare via yo cercueil yarira aho ngaho ariko Bwitare turi kumurira kuva le 10 avril ariko aho agiye aheza kuko ibyiza yakoze n'uwo mutima w'urukundo adusizemo n'ubwo burwana ashaka adusizemo byonyine nk'uko bavuga mu gifaransa baravuga ngo il vivra parmi nous donc ibyo adusizemo ibyo vraiment twamwigiyeho urugero twamugiriyeho ndumva byonyine kubaho kwe kuzadukomerezaho fait ubwo rero nkaba mbashimiye kuba mwashyizeho iyi gahunda yo kugira ngo tumuganireho kuko Ikinyarwanda cyanjye ni gikeya ariko burya mu mico ya Kinyarwanda nyifiteho myinshi numva ko mu Kinyarwanda iyo umuntu yagiye abantu bakora icyo bita igicaniro kugira ngo bamuganireho kuba waduhaye iyo opportunite yo kubikora uyu munsi nk'abantu babayanye na Bwitare ndabigushimira cyane n'abandi bose numva ko nabo babifashe nkanjye kandi hagati aho ngaho njyewe Bwitare ntabwo namubonye kenshi ariko ni umuntu nzi kuva muri 90 ubwa mbere mubonaho ari muri 1990 ubwo yazaga kuri Goma yacumbikaga ahantu nari ndi muri interna ahitwa kuri Lise Amani kuko yari ahafite mwene wabo umubikira wabaga aho ngaho muri iyo lise nari ndimo icyo gihe yabagaje muri mobilisation yo kumobiliza abantu ibya FPR tutari tukira abanyeshuri turi n'abana batoya ariko tuzi neza gahunda yabaga yajemo kuko hari abasore bazaga kubonana nawe aho ngaho ku kigo cy'amashuri nongera kumubonaho ubwa kabiri muri 97 duhurira kwa musaza wanjye wajyanye nawe icyo gihe muri 90 duhurira kwa musaza wanjye
we wapfuye mu ntambara yo muri Kongo 1997 tura mu kwa gatatu 1997 aramupresenta mubwiye ko nize kuri lycée Amani mubwiye ibya byo mubigira niki ahita yibuka ravuga ngo warakana gato ya niki kuva icyo gihe yahisaba nk'umubyeyi wanjye nongera guhurira nawe bwa gatatu ahangaha I Burayi ariko Bwidare iyo wagiraga amahirwe yo kumenyana na Bwidare ntabwo ari umuntu ushobora kwibagirwa kuko aho aciye hose ahasiga urukundo aho aciye hose aguma muri memoire kandi tuzakomeza tumugumane muri memoire yacu kubera yuko ibyiza yadukoreye n'ibyiza byatumye ubunyarwanda bwacu bwiyongera gukunda ikinyarwanda gukunda igihugu cyacu byiyongera kuko amateka twamumenyeyeho na amateka ari très important nkuko Didier Kabarira yavuze ngo c'est un professeur nta utaramwigiyeho kandi ibyo yatwigishije tuzabigenderaho kugira ngo dukomeze tumurwanirisha kandi yavuga ngo la lutte continue donc iryo jambo tuzarigenderaho murakoze reka nsigire n'abandi umwanya wo kuvuga ko emotion ni nyinshi cyane ariko ikindi kintu njyewe personnellement shaka kugushimiraho karirima kuva le 10 avril je n'ai jamais arrêté kureba ikiganiro biriya biganiro by'ukorana n'abantu ku mateka yabo burya nibwo umuntu agenda abona importance ya biriya biganiro ikiganiro wagiranye na Muzee Bwidare ku mateka ye abatarakirebyeho ndabashimira bagisubiremo bakirebe neza ni ikiganiro kiri très important kandi kizadufasha gukomeza kujya tumwibuka kujya twibuka n'ayo mateka kuko harimo amateka menshi batabizi harimo amenshi agenda nanone asobanura et je recommande aux gens de subir muri icyo kiganiro bongere bacyumve ou encore écouter Muzee Bwidare parce que amateka arahari ibyo twigije birahari n'izo souvenirs zirahari tuzakomeza tumwibukire kuri izo souvenirs zose murakoze Murakoze Jennifer Hidar bivuze ni bihuje n'abandi benshi bakubanjirije mu by'ukuri nuko dushaka kuranda hommage inkotanyi cyane Eulade Bwidare ariko amagambo ubundi twakagombye kuvuga namwe ariko iyo dufatanyije buri wese akavuga uko yamumenye nuko uyu munsi ababajwe n'igenda rye birushaho kuba byiza ariko ubundi Eulade ni ijambo rimwe n'urukundo n'inkotanyi n'intwari sinzi niba rero hari undi wakomeza agafata ijambo tugakomeza guhanahana umwanya kugeza igihe turangiriza mu kanya hagize wifuza umwanya nawe umuha Jennifer Ida tubwiye ukuntu yamumenye mbere yo kumubona hano mu Bubiligi atubwira nyuma yaho amumenyeye aduha mbese n'ubuhamya bujyanye n'ikiganiro yaduhaye mu myaka yashize igihe FPR Inkotanyi yizihizaga imyaka 25 ntababeshye kiriya kiganiro iyo ucyumvise niho ubona ubona Bwidare uwo ari we buriya hari ibintu byinshi cyane umuntu aba yahinnye kugira ngo kitabe kirekire ningira amahirwe nzakirambura kuko hari ibyo umuntu aba agenda avanamo kugira ngo kitarambira abantu ariko kirahari kirambura sinzi rero niba hari undi wafata umwanya akatubwira icyo yavuga kuri nyakwigendera inshuti yacu afande Bwidare n'umuvuzi yakongera akavuga sinzi niba Dalila ushobora kugira icyo tubwira aho ngaho mu Butaliyani
na fofo ndamubona nawe fofo waje tubwira kushitya cyubitare wabana ho mikro allo ni Darira Darira fofo wete gato ya Darira abanza vuge Darira mwanya nuwawe yego murakoze yewe nagira ngo mbanze ngushimire kuba washoboye kongera kuduteranyiriza hano njyewe ngira ngo ndumwe mu bagize amahirwe uyu munsi wo kuba mpari nashoboye guherekeza bwitaru uyu munsi ariko nagira ngo mbabwire ibyinshi mwarangije kubivuga kandi ngira ngo nibyashoboye kuvugirwa aho twari turi uyu munsi aho twamusezereye ahari nshobora ku umuntu wese ashobora kuba ati nta gishya kirimo icyo nshobora kongeraho nuko buri muntu wese washoboye kugira n'umwanya mutoya mutoya wo kumenya bwitare yarazi ko mu mutima we ari special kurusha abandi ndibuka ubushize dusangira hano i Kigali naranabimubwiye anyeretse umuntu ati karanagacuti kanye ndavuga nti ariko abantu bose ko ari inshuti zawe twebwe dufite uruhe mwanya muntu za mutima wa akajya ambwira ati mwese ndabakunda ikintu numva navuga kuri bwitare ikintu kizangumamo ntago twabonanaga kenshi ariko igihe cyose tubishoboye twaravuganaga cyane kugira ubutwari kugira umurava bwitare hari ijambo yambwiye ntiyarimbwiye rimwe nta nubwo yarimbwiye kabiri mugishije inama ku byo narindimo akageraho akabona nsa nkunaniwe n'ibiki byose akavuga ati tu sindi niba mubyibuka ukuntu yakundaga kuvuga ati wa gakobwa wese nutabikora ninde uzabikora icyo kintu ntago kizambamo ntago kizambamo ibyo narindi kubabwira nti umuntu agera hariya akagira ngo buri wese yari special kuri bwitare babivuze yewe n'uburyo yaherekejwe byagaragaye uburyo yari umugabo w'igitangaza sinzi uburyo tuzashobora kugira kubaho ahanini tutamufite karirimo warakoze wakoze nanone n'uyu munsi muri iyi minsi akenshi nsigaye nakurikiraga cyane ibiganiro byose cyangwa se n'amafoto ushyiraho usharinga kuri Facebook avuga kuri bwitare byerekana uburyo buri muntu wese afite ikintu cyo kumuvugaho niho uyu muntu yicara akavuga ati se koko hariho umuntu ugira gutya akaba igitangaza kuko kuri buri muntu wese yahuye nawe mu buzima bwitare ngira ngo yabitweretse ko ari ikintu gishoboka murakoze murakoze cyane ni na byiza kuduhaye ni Darira uba mu Butaliyani ariko uyu munsi yari ari mu Rwanda akaba yabashije guherekeza Fande Bwitare urakoze nyine nange kuva yuko kuba wari uhari mu kahatubera ni ikintu cyiza ntabwo yabaye wenyine kandi yari iwabo azakomeza hari ikintu gikomeye buriya twabonye kuri Fande Bwitare cyadushimishije abantu twese nuko yaruhukiye ku butaka yarwaniriye yaruhukiye mu gihugu cye impande zabe akikijwe umukuru w'igihugu akamuha ubutumwa yamugeneye ingabo z'igihugu zikaba zaramubaye hafi kuko n'umukuru w'umuryango yabivuze ati nta kintu na kimwe umuryango wifuje ahubwo umuryango w'ingabo yabayemo warahabaye ni ikintu gikomeye cyane ni honneur twifuzaga twese kumva ya igihugu cyatweretse yuko abagabo aho bari baterana ingabo mu bitugu reka noneho duhe umwanya fofo mukanya wari ugiye kuvuga hanyuma Darira akakijambo mbere ye
kufotura kumva nk'umuntu mukuru wamenye bwitare gihe kinini wagiye kitubwira abana wo miko kanda kuri ako kantu ka miko Bonjour. Gitare ni ifura cyane gitare nagize gutya mubona no mu kwe bwa murumuna wanjye warogwe na nuriya muhungu anyuza onaravuga ijambo ya mayi nako ndavuga gitare abari ahantu hose abari mu bintu byose bye umuntu wese yarazi ko enjuru gitare azitahira kuko yararushye pe ndabizi giye twaraganiriye mu minsi ishize nagize gutya nanjye nari maze iminsi ndwaye baroza baza konsura baransohokana noneho tujyana kwa Burubure njye kubona mbona Antoine na Bwitare baricaye barinjiye baraseka cyane araseka n'ubu hari ahantu hari ifoto ye ni ukuri niho mperuka Bwitare ntabwo nari nzi ko ari yo maso ya nyuma mbonye Bwitare nababaye mu magambo make tuzi imfura tuzi umukunzi yakundaga abantu bose yagiraga inama abantu bose yarambwiraga ati fufu humura nubwo wagize ibibazo ukarwara kuzakira ugirwe fufu ndetse ijambo ntazibagirwa yabwiye Antoine aramureba ati ko fufu yamaze gukira dushaka icyo akora Antoine aramubwira ati wiwi ati c'est vrai ati fukushaka icyo fufu akora Bwitare arambwiye ati fufu ni ati humura ati tuzagushaka icyo ukora ko tukize impanuka ba umeze neza ntabundi nongeye kubonana na Bwitare namubonye nyine byarangiye ndakubwira ngo kuva yapfa sindasinzira numva nashaka numva meze nabi pe kandi urakoze cyane kubona uduhe iki kiganiro nkuguyeho ko musa mbiguyeho ko musa ntabwo nari mbizi kandi uri umuntu mwiza ujye umenya ko uri umuntu mwiza ujye ukomeza uhatubere inshuti nziza ihangane nyiratunga ihangane ihangane sindabya wi nari nzi ko azapfa wi ariko sindabyakira ngahurabeho umuntu yavuga ngo intwari ntipfa umugabo nk'uriya ntabwo apfa ko yari isize mu wi arasinziriye Imana iramwakira kitare ubona hari doku yarama aranaseka kwanza cyane rwose ahubwo tunababaye yababara ahubwo nuko nk'umuhanzi uze kudushakira n'indirimbo ye y'umutubwirire
mu gihe tukitegereje ubwo reka turebe undi muntu watuganiriza ufite amateka nawe cyangwa se ubuhamya cyangwa se kuvuga gusa umwanya akavuga ati nanjye ndashaka kuvuga bwitare ntagende gutya gusa mikoro zanyu uwashaka ifungura akavuga sha umva ko bahanzi turirimba nabona ndirimba iki koko hajwi karima uzamike ikindi gihe apana ubunda babaye pe yego banza tuze numva bishoboka reka ntuze numva abandi yeah. Ngaho none igizimana mbaguyeho nabizi merci urakoze cyane ari Egide Ruhashya watsi jambo mu Bwongereza Egide Ruhashya wiriwe ndabumva neza Karima reka nanjye nangire ngushimire nk'uko benshi bavuze ninjiye mu kiganiro ntinze gatoya ariko nsanze nyine muvuga ibigwi by'intwari mu by'ukuri ibyinshi mwagiye mubivuga ariko hariho ijambo mwakoreshejemo muvuga njyewe kuri njyewe rifite agaciro gakomeye hari abavuze bati imfura hari abavuze ati yari intwari ariko hari n'abavuze bati afitare kuri njyewe rero nguko uko muzi nyine nka fande muzi nk'umuyobozi wanjye mu gisirikare mu by'ukuri nyine ubwo yambereye umuyobozi hanyuma ubwo ambera n'umwarimu aho rero umuntu agereye hano i Burayi noneho aha yatubereye ngira ngo umuntu yavuga ati ni buri kintu atwigisha kuba abantu atwigisha kubana atwigisha gukunda igihugu yewe atwigisha umuryango ajya muri histoire nta kintu na kimwe yagiye asiga cyatuma abanyarwanda aho twari hano muri diaspora tubana bo mu Bubiligi mugira amahirwe cyane kuko mwabagamo mufite igihe kinini mukamugira igihe cyose namwe akabakundira akababanira akababa hafi ariko ikintu cyiza naje kumusangaho nuko burya iyo yabaga atarabutse ageze no mu bindi bihugu wasangaga uburyo abana natwe uburyo ashaka gutaramana natwe umwanya wo abonye wo kugira ngo niburaze atwigishe ikintu iki n'iki yabikoraga neza kandi akabikora nk'umuntu wisanga ukagira ngo amaze igihe aho hantu cyangwa se ahubwo ni waba mu by'ukuri rero mugize ikiganiro cyiza cyane mugize igitekerezo cyiza cyo kuduhuza ngo tumuvuge umuntu avuge ibigwi bye umuntu avuge ibyiza bye kuko nyine nk'imfura nk'intwari nka fande rwose agiye hanyuma akagenda tukibagirwa ibyo dusigiye tukibagirwa inyigisho yaduhaye ntabwo byaba ari byo tuzabivuga ntabwo ari uyu munsi gusa hazabaho ibindi hirya no hino natwe ibyo tuzajya dukora namwe tuzababwira dufatanye mugize ikintu cyiza nyine kuri njyewe nyine nini gitangaza kuko buriya niga kubona umusirikare wambaye uniforme y'inkotanyi na fande bwitare nabonye bwa mbere ntabwo rero iyo foto izamvamo kuri njye asa naho ari data w'umubatisimu muri icyo kintu cy'igisirikare dukomeze rero tuganire nanjye ubwo niba ndi hano abandi bigenyine mubabashije kuboneka hano mu Bwongereza ubwo n'iki kiganiro nanjye nzagisangiza abandi mbabwire ibyiza byabaye ibyiza na nabonye hano cyangwa se ibyo numvishe none nanjye nganiye na bingarahari aho ni byiza cyane ni nawe warundawiye ahubwo ubwo tuzabifatanya na binga tubwire abantu ibyiza byinshi tubwire ibyo twumvishe kuko dukwiye kuzatarama tukamutaramira nk'imfura nyine nk'umubyeyi maze rero Karirima nongere nawe ngushime koko iteka udu
udushyira muri ambiance y'ibintu biba bikenewe muri uwo mwanya nawe ni nk'impano Imana yakwihereye ubwo nawe tujye tuguprofita duprofite ibyo byiza tugezaho hasigaye dukomeze tuganire n'abavandimwe turi kumwe hano murakoze urakoze Jide Ruhashya nibyo koko ibyo uvuze nabihamya kuko ejo bundi duherutse kugirana ikiganiro nge nawe ikiganiro kireba amateka y'umubyeyi wawe Colonel Ruhashya n'amateka yawe mu gisirikare k'inkotanyi ahangaha kubera ko uhari nagira ngo mvuge yuko umuntu wagombaga kudufasha muri icyo kiganiro yari afande Bwitare na yari arambwiye ati Egide ni jyewe wamwakiriye mu gisirikare arambwira ati Ruhashya Colonel Ruhashya twarabonanye kenshi mu kazi mu biganiro bitandukanye none yagiye ikiganiro tutaragikora bibaye ni byiza cyane kubabwinga yaguha yagutumye nguzi muri iki kiganiro biramfashije kugira ngo tuganire ngushimire kandi na homaje umuranze ni nziza cyane nk'umusirikare yari akuriye ukaba ubivuze ku mugaragaro ni reconnaissance nziza cyane ibindi rero nagira ngo nongereho ni uko uravuga uti abantu bajye bakomeza bavuge baganire bahuze nk'uko Eurade yabikoraga ibyo bintu by'abantu benshi bagiye bahurizaho nari na mbere y'uko muri iki kiganiro naganiriye na bamwe mu muryango we bari i Kigali mbabwira ko iki kiganiro kiri buze kuba barambwira bati utubwire abo bantu bari buze kwitabira ikiganiro muganire murande homaje Bwitare ariko igihe kizagera umuryango tongeye tubahuze ibi bintu bya confinement byarangiye imbona nkubone tukurikiriye kigaragara kiri ku rwego rwa Bwitare ndagenda mbigaruka kugira ngo mbwire abenda abakiza ko hazongera hakabaho iki kintu cyo guhuza abantu babanyura Bwitare baje mu buryo famiye yabiteguye nyirizima ariko nongera kuvuga ni impamvu y'iyi platform ni uko Bwitare c'est un homme public ni ingabo y'igihugu ni umudiplomate donc abantu benshi baramuzi cyane babanye nawe aho mwene nyina wari umukuru w'umuryango yabivuze yongeye kugaruka ati twebwe nk'abo muryango ntago twamenye Bwitare azwi nabo babanye imihanda yose mu kazi ibintu byinshi yakoze niyo mpamvu tugomba kumuranda homaje twaramumenye yatubereye umuprofesa nk'uko benshi babigarutseho nagenda mbigarukaho gutya muri komantere kugira ngo abinjiye ubu ngubu bamenye ibyavuzwe mbere ubwo rero nafungura undi wundi wifuza kugira icyo yavuga kuri afande Bwitare umwanya ni uwanyu hari uteye Kidori ngo tumuhe umwanya cyangwa se agafungura mikoro akavuga ndabona abantu ba mukuru arinda ba Nicole bakagabo Théophile mufungure mikoro murande homaje Bwitare asore inkumi ushobora gufungura mikoro Ingabire Clinton ni njyewe nshaka kuvuga nanjye kuranda homaje nitwa Joana Joana nje nari muzi mu bintu by'abanyarwanda yari umuntu utera courage ukunda abantu bari très actif yari umuntu utanga espoir yari umuntu witonda uvugisha oui très très intellectuel très philosophe donc franchement il va nous manquer azatumanka vraiment
urakoze murakoze Joana ni umukobwa wa fofo Joana twishimiye umanjuranze umubyeyi bwitare ko nyeka yuko wakuze ubona bwitare hafi yawe muri bya bitaramo byose mu hantu hose mu mafamiye ndabyibuka uri umwana muto cyane none ubu urafata ijambo ukavuga ko bigushimishije kuba waramumenye nguwo bwitare rero uvugwa n'abakuru n'abato Joana atararenze imyaka 25 ntacyari hagataho ngaho ufite imyaka ingahe Joa akana nakuraja kujya muri bene wacu petit à petit en tout cas yatumye ninjira de temps en temps mu muryango ari umuntu mwiza en tout cas ukunda igihugu cye cyane Rakoze Joana ça fait plaisir vraiment Damier, nawe ijambo ni ryawe. Karame. Uri muri Canada cyangwa uri muri Tanzania? Ndi muri Canada. Umwanya ni wawe. Urakoze. Ariko urumva mu by'ukuri nabwo afande twe tuzimenye cyane usibye kumubona mu gihe ubintu byinshi bihuza abanyarwanda mu guhuza urubyiruko mu guhuza abakuze bangana nawe mu minsi mikuru itandukanye igihugu cyangwa se y'abanyarwanda batuye aho ngaho iwanyu mu Bubiligi ukamubona koko ari intore iseruka mu bandi niyo mpamvu ntagomba kubura mu gitaramo kimuvuga ibigwi mu by'ukuri n'ibigwi tumuvuga ntabwo twaje mu kibiyo turamuvuga ibigwi nk'intwari y'igihugu ntabwo tukwiye kugira agahinda kuko aratashye kandi afite igihugu kiri mu bari umunabe mu bandi bavutse bakireberera ejo hazaza rero ndagushimiye initiative wakoze Karirima urakoze cyane kandi turacyari kumwe turacyaganira urakoze cyane Damien kumenya bwitare ntabwo bisaba ibintu byinshi no kureba ibikorwa n'ibyo abantu bamuvugaho kuko nko kuvuza uti ntabwo namubwiye cyane ariko birigaragaza urebye makuru urebye communauté rwandaise mu mpande zose ziko zimuvuga ibikorwa biramugaragaza ntabwo ari ngombwa ngo mube mwahuye n'umuntu mushobora no kuba mwarakoranye utanabizi ko ari we wenda biciye mu bundi buryo ibyo byo nta shiti niko bimeze urakoze cyane udusubiza abanyarwanda bo muri Canada abandi rero namwe mushobora kugira gufungura mikoro mukagira icyo muvuga muze no kubona akandi dushyiramo n'ituririmbo karimo naza kureba uko nabigenza urakoze cyane hari hano wi Chantal Karara turakumva umwanya ni uwawe ndabasohoje cyane mwese mpageze ntiyumve nibwo nari nkigera hano mu rugo sinzi ibyavuzwe ariko numva ibyavuzwe byose ari byiza kuri bwitare ko nta kitari cyiza gitaruke reka mbanze ngushimire Karirima ko wabonye waduhaye uyu mwanya wo kuba twamutaramira tukamuvuga wakoze cyane cyane kuri uyu munsi rero
gitare se gutaramo byambuka ikibi eh ah siza bambajije ibyo bavuze nuko ndatinya kwisubiramo ariko mbo ke bwitare mu karifiya nki inkotanyi cyane inkotanyi twamenye gyewe nzimenya ifite imyaka 20 bese izo namenye muri kiriya gihe nizo nabonye mu bwitare duhuriye hano burashye bwitare ni wa muntu nge sinigeze mbona bwitare yinuba tuzi ko yarwaye igihe tuzi ibyabayemo bitoroshye ariko bwitare yahoraga ari umuntu uri disponible pour tout le monde pour chacun sinzi niba hari uwambishyuza bwitare ni umuntu wabaye inshuti y'abantu bose abakuru abato abangana nkawe ababyeyi abana nk'umunsi bibanereza umuhungu wanjye ifoto nabwira ni se ni umuntu namuzi ngo wiyo ngo tontongo tontongo juro juro ko ni très bien bose yabaye iki ndamubwira ngo bon ngo no mama ngo faut pas dire ça wewe ngo se ngo yararwaye ntiyararwaye ngo rubize ko arwaye nti nari mbizi ngo se kutambwiye ni nkubwire yo ngo yasore kubikora wiki yene ukumva nawe rwose arababaye avuga ati mungu ati c'est pas possible ati so tonto était très gentil très sympa ngo ça va ça s'est passé comme ça c'est ainsi que ça s'est passé nta kundi ariko rero mwabantu icyo nshimira gusa icyo nshimira imana nuko yamushyize ku nzira kandi y'abantu benshi nanjye ndimo kandi twa twageze amahirwe menshi cyane kumugira hano mu Bubiligi muzi ko ryaje akazi diplomate akazi kakarangira gataha akongera kagaruka we yaratashye tubavuga duti buse kuko aratashye se batuzabivamo ariko yaragarutse no hagaruka atari afandi atari diplomate ahubwo ari civile biko ari ibintu rero bya vrema wabonaga ari disponible ku kintu cyose gishoboka cyane cyane ikintu cyerekeye umuryango bwitarera yaritanze pe yitangira umuryango FPR Inkotanyi aratwitangira hano twese nta muntu nzi hano muri komunote ushobora kuba yaragize ikibazo kijyanye n'ibyo byose byaba ibyangombwa byaba iby'ubuzima ibintu byose ikibazo cyose gishoboka iyo wamwegeraga mwarakiganiraga kandi mugatana mugitoreye igisubizo bwitare ikintu mbona gusa yaraduhemukiye cyane kugenda muri ibi bihe kuko ukuntu twabanye ntabwo rwose ntabwo byakagombye kuba byaragenze gutya ngo agende we yari umuntu bitaye discret utundi twe ntiwatumenya yabaga yiriwe kwa muganga akaza muramwibuka n'ibipfuko n'ibiki ariko akaza comme si de rien n'était kandi murabizi ko kuba kuri dialyse ntabwo ari ibintu biba byoroshye ariko akaza nk'umuntu nyine umuntu wari uri aho wari uri muri gahunda yewe kawe mbese n'abakirikise nk'abantu uko twapfushije ariko nta kundi nyine ikintu abantu baravuga ngo Imana ikunda beza buriya nayo yasanze ari cyo gihe cyo gusarura hari hageze kuri yo kandi ndumva tugomba kubyemera utabyemeye se wagira uti gusa ikintu ushaka gusaba ubwo hari twese hamwe n'umuryango uzabidufashamo ndavuga umuryango wa bwitare nkongera nkavuga n'umuryango wa FPR Inkotanyi tubamo hano nkongera nkavuga n'umuryango wacu twese nka community nkongera nkavuga umuryango w'abavandimwe hakwiye kuba umunsi wihariye wa bwitare tukamuvuga tukamushima ni ukuri kuko sinzi condition yagiyemo zaradutunguye bwitare kuko ndi kurwara ko twari tubizi ariko gihe byo kugenda muri iki gihe numvaga ari ibintu byantumye bwitare twahuriye i Rwanda muri December atameze neza rwose ko twarabonanye nari mfite urubanza ndamutumira ndambwira ati Shanta icyo namukundiraga bwite nari mwabwiraga ngo ye ngo ntabwo nzaboneka jya oya muri byose arabyemeraga
ati rwose ati bizava buri kuri ati bizava kuri gahunda ati gahunda mbamo se ntuzizi nenda zizi ati urabizava kuri gahunda uko izaba yiriwe ati nimbona afite agatege atusa ati kandi ntutambure atuzamenye ko turi kumwe ibyo ari byo byose mubwiye ko norandema kitari yarampamagaye ese byagenze bite nabikurikiye nabibonye byari byiza nahabuze sinari mara ariko twari kumwe mbese kumva ikintu cyose gahunda ye icyo mwavuganye cyose aba hari wese nk'uko bikwiye ndumva rero hagomba kuzagera igihe nuko twagira ikintu cyanjunze kwagira twabwita redeys cyangwa ariko tukicara tukamuvuga kandi yagiye mu kwezi kwa kane ukwezi kutuba turi mu bintu byinshi sinzi anniversary ye ni ryari ariko numva umunsi we waba wihariye utajyanye n'amatariki yo mu kwa kane ari ibindi bintu biri muri gahunda akaba ari gahunda ye twese twazubahiriza kandi ikaba yateguwe neza uko bikwiye nabonye u Rwanda ni ukuri byagenze neza cyakora mwa bantu umubyeyi we yanyumije ni ukuri simbizi ni uko nyine burya yu wa mugani y'ibintu byaje umuntu no kumenya kubyitwaramo ariko ni agahinda gapfusha umwana nk'abwitari ariko nta kundi buriya Imana iba ifite uko itegura ibintu no kwitegura abantu buri ifite uko yamuteguye mu mutima we nuko amufashije kubyakira rero bwitare ntawamuvuga ngo abirangize bwitare ni umuntu wese nabubwira gute mwabantu hano mu bantu uko tuzi muri komite hari abantu bagiye by'amakode bwitare nave nta kode agira ntayo rwose ibyo yakubwiraga bikubwiraga uko nyine ubifata uko ubishatse kandi byinshi ibyo bagari mu nzira yo kukubaka no kukugira inama ndumva nta muntu yaba yarakomerekeje ko yarazi kubyitwaramo ibintu byose ni ukuri twagize amahirwe kumugira nongere mbashimire mwa bantu mwe cyakora ntabwo navuga ngo iki ariko tubuze umuntu w'imena tubuze umuntu ni ukuri tubuze imfura reka ndetse kandi bakomeze ubwo turi kumwe mwese nongere mbashimire kandi mbifuriza ijoro ryiza ubuge mu kanya ndaba mbasezeyeho muramuke hari akantu uvuze nibuka mu minsi mu shize banza nk'imyaka ibiri nigeze kuorganiza balance sante ya gahunda njyana organiza guhuza abantu muri ete noneho numira abantu bose ba Bitare n'abandi na Aubin na Jean-Marie noneho la veille hakaba hari ikindi kintu kiri buze kuba cyatumiwemo abo bantu batatu uvuze harimo Bitare na Jean-Marie Kananura na Aubin Rukera noneho bukeye Brad Santé yagomba gutangira saa yine baranyandikira nimugoroba Aubin na Kananura bambwira yuko batashye bananiwe pe tuzabyuka banza hashize iminsi ibiri Bitare bari kumwe bagejeje mu gitondo muri iyo gahunda bari kumwe yaje imaratsa noneho babasore Bitare yaje muri Bad Santé baravuga ati c'est pas possible uyu mugabo ko twari kumwe ni gute yabashije kuza tubigana bavuga ati Bitare ni phénomène niba gahunda yayemeye arayemera niba bishoboye arabikora ndagira nkumvisha uburyo yari special yari umuntu niba kwemera ikintu yagikoraga iyo atabaga abishoboye nuko nyine bitabaga bishoboka kandi bitabaga bishoboka kandi ikintu cyose yabaga arimwo yagombaga gutuma kiyo kintu kibyara umusaruro mu bakirimo voilà nta umubyeyi we rero wavuze uti ndamwibazaho yaravuze yatanze message ejo aravuga ati Imana yampaye Bitare yamwishubije naruhuke asanga abandi benshi
bamutanziyo urumva icyo bivuze yamumuhaye yamwishuje imfura yabivuze atyo ubwo rero reka dusome message ya Coco Pascal hanyuma dukomeze tuhe ijambo Jackie urashaka ijambo ndabona afunguye micro Oui, ni abi. Mu Bubiligi nagira ngo nanjye ngire icyo mvuga nabakurikiye kuva kare ariko numvaga icyo kuvuga ntacyo kukubwira ngo ugire inyuma agire icyo avuga kuri Bwitare biragoye ariko Egide avuze ikintu gitumye nibuka ibintu byinshi cyane Bwitare benshi ahangaha twamumenye mu bihe byiza I Burayi abenshi bamenye ibirayi barabizi yari mu bihe byiza abantu bagisana imitima n'iki ariko abantu bazi Bwitare mu ishyamba mu gihe cyo kuba mu ndake mu gihe cyo kuba gusangira ibigori mu gihe cyo kuba mu mbeho mu bihe bya bihe bibi burya yavuga ngo inshuti umuvandimwe umumenya w'umubyeyi umumenya mu bihe bikomeye twagize amahirwe kumenya Bwitare hari babumenye mu bihe byiza babumenye mu bihe bye kubohora igihugu twakagombye kuba dufite ishema ryo kuba twarahuye n'umuntu dushobora kubonaho referensi uyu munsi kugira ngo temonyaje ziragaragara kuba Bwitare yapfa ku mbuga zitandukanye bamuvugaho ku uyu munsi kumwe yaherekejwe kugira ngo na kondisiyo zose bashyira ngo abantu baherekezwe nta kuntu hano mu Rwanda ari bafite kuntu bashobora kuba bahagarika kugira ngo abantu baherekeze Bwitare nabibonye biragaragaza umuntu wari uko yari ameze wari we no mu bihe bikomeye nk'ibi yaherekejwe pe message zatanzwe twazumvise mu by'ukuri nge ndamushimira namumenya muri ibyo bihe byose nkaba ntafite amagambo menshi namuvugaho icyangombwa gusa ni uko niki adusigiye niki tugomba gukora kuko burya abagize opportunity chances zo guhura n'umuntu zibaho ariko opportunity yo kuganira n'umuntu aba ari ikintu gikomeye cyane ndagushimira rero karirima umaze iminsi myinshi udushyira mu biganiro byiza byubaka bigaragaza ko abantu bafite igihe cyo kugira ngo bajye babana baganire uyu munsi rero udushyize ku kintu cyiza cyane cyo kugira ngo tuganire kuri gitaramo n'I Kigali nzi ko biracyakomeza abo twatukurana abo bariyo n'ahangaha ukawuduhaye umwanya ni umwanya mwiza cyane ama emotion menshi ku bantu bamumenye cyane cyane ku rubyiruko ku bantu yagiye yigisha mu muryango ku bantu yataye ubukwe ku bantu bagize chance yo kumugana mu gihe cy'ibibazo basi icyo yaragiye icyo nasaba gusa ni uko tugomba gufata amasomo intwari igiye intwari yatabarutse ahasigaye no gukomezanya tukafata ibyiza gusa dusigiye bashimye nanjye urakoze cyane Jabadi ukoze cyane turagushimiye nk'umwe mu yabanye nawe ku rugamba ugatanga message nk'iyi birerekana yuko atari Bwitare twamenye hano mu Burayi gusa ko naho ngaho mwari muri gahunda zo kubohora igihugu mwamwibonyemo uyu munsi mukaba mubivuga ku mugaragaro mwemye iki ni ikintu gikomeye cyane mwabaye intwari ariko mu ntwari hagenda abamo n'abakuru banyu babereka inzira ari ikintu gikomeye buri muntu nigeze kubaza Bwitare nese uri mu basirikare ba mbere binjiye mu nkotanyi ujya kubohora igihugu gatoya ati ntabwo ari ngende mu basirikare ba mbere donc buri wese agenda yishyira mu mwanya nicyo kiri nkundi uri nkotanyi umbwiye ibyawe ruhashya yambwiye ibye Egide na Bwitare yambwiye ati aba mbere ni perezida Paul Kagame mu Rwanda uyu munsi na Fred Gisa Rwigema abo bantu nibo babanje imbere yacu tugenda tubasanga kugira ngo tuzi ko dufite leadership ya gisirikare urumva ukuntu mwatojwe neza buri wese agenda yishyira mu mwanya kugeza igihe mugera kuri Bwitare nawe akishyira mu mwanya bikagira c'est ça
ni cyo kintu turimo tugaruka cy'amateka uyu munsi ibyo bavuga guti bamaze iminsi tugeze amateka nibyo ngibyo niba tutabivuze niba dufite uburyo bwo kubivuga tugomba kubivuga en fait communication documentation yingi buri kintu cyose kiba gifite icyo kigomba kwerekana mu mateka yabayeho niko kuganira kuganira ntabwo ari guterana amagambo gusa ahubwo nuko kwanaliza nuko vana inyungu ikintu kizakomeza kubaka societe yacu nyarwanda mu byo tuganira nibyo Rwitare yakoraga aho yabagaho ari hose wagombaga kuhavana ayo mateka reka ndekira undeka abandi rero nabo bafata ijambo dore gushimye babi Karirima reka ntare sabe hariho ikintu umuntu yasabye aho ngaho avuga ati tuzagerageze gushakisha ukuntu twazamwibaka kuko nyine birababaje kugira ngo umuntu nkabwitare aducike rwose mu bihe nk'ibi noneho ntitubashe rwose kumuherekeza uko bikwiye buri muntu wese afite agahinda aherereye societe z'abanyarwanda henshi aho yagiye agera abo yigishije abo yaganiriye nabo twarababaye cyane kuko ntacyo dushobora gukora kubera ibi bihe turimo none umwe mu babanjije gatoya yuko wari ubanjije avuga yagize ati tuzagire umwanya ibi bihe bishize tujye kumwibuka ibyo ndabisaba cyane abantu bo mu Bubiligi muzabizirikane ariko mubikoremo nibaza muti mbese mubyikorere ariko mutibagiwe natwe turi hirya no hino noneho ubwo rwose mugikore mudushyiremo mudusabe kubafasha tuzakore ikintu kizahuza abanyarwanda bose babishoboye hano muri Europe yewe niyo banava no mu Rwanda cyangwa n'ahandi haba hari ababumenye duhure intego ari ukuganira ibyiza bya Bwitare duhure tuvuga ikintu cyose cyaba cyaramuturutseho icyo yaba yarakoze kuko ni byinshi hari ibiri personeli mu buryo bwo kubaka abantu nabivuze hari inyigisho mu muryango hariho rero noneho ibiri culture hari ubuzima ubwabwo uko umuntu abana n'abantu mu buzima cyangwa se uko umuntu ahangana n'ubuzima turimo hano ku isi yaradufashije rero ku bantu bagiye baganira nawe umunsi ku munsi cyangwa se aho muhuriye nyabone ibyo bintu muzabizirikane muzarebe igihe ibi bihe bizabera byiza muvuge muti koko reko uyu munsi tuwushake tuwushyireho tuwutegure tuvuge kare noneho abantu uwo munsi tuzawitabe rwose tuzaze nta kindi kituzanye ari ukuvuga ibyiza bye icyo kintu kizaba ari ikintu gikomeye cyane kuko nyine dufite agahinda n'umubabaro kuba ntacyo twabashe gukora kugira ngo tumuherekeze cyangwa se yewe tunahabe kuko iyo biza gushoboka umuntu akahaba byari kuba ari byiza ariko ntago bidukundiye kandi ndibaza ko iki kintu gishobora kuba gitekereza benshi kishobora kuba cyakwifuzwa na benshi umunsi cyageze hanze ndibaza ko buri wese aziyumvamo muzadufashe rero abantu bo mu Bubiligi iki kintu koko mukizirikane kizakorwe muzamugize neza thank you urakoze cyane Egide iki kiganiro nzakisangiza abantu bo mu Bubiligi nzagishyira kuri link nyibahe bacyumve kuko n'abatabashije kubasha kuba hamwe natwe mugoroba nyeka rero ko abayobozi b'abanyarwanda hano muri diaspora bazagitekerezaho ariko nongere ngaruke ko abo mu muryango wa Eurad Bwitare bavuze yuko hazabaho ikindi kintu ibintu bihe turimo bikomeye n'ibirangira cyo kuzahuza abantu babanye na
afande bitare nabo bakakora umunsi we ariko icyo kintu uvuze ntabwo uvuga ngo nibwo byuka byandika ahubwo byabaye registre abantu bazabyigaho kandi ni igitekerezo cyiza nyeka yuko cyaza hazavaho muhubwo tukajya abantu bakora ibintu byiza tukabaha igihembo cyitwa bwitare cyangwa nyirinkindi cyangwa finzi hakabaho symbole iri significatif tukayita bwitare umuntu runaka wakoze ikintu cyiza tukamwiha igihembo igikombe cyitwa bwitare ibyo ndumva turimo turabyandika twese turabishyiraho ibitekerezo hari abari muri za komisiyo za diaspora hari abari mu buyobozi bayobora serire hano za diaspora mu ku rwego ku nzego zitandukanye mu badamu mu bashobora ibyo bintu kubinota bakazabitangamo ibitekerezo ariko njyewe namaze gutanga igitekerezo cyanjye no kuvuga ngo se twashyiraho igihembo ku bantu kugira ngo tujye twibuka bwitare tukacyita bwitare igihembo bwite igikombe bwitare ku bantu bo muri diaspora bakajya bahembwa igihembo cyitwa bwitare okay reka dukomeze ndabona tugiye gusoza mu kanya kugira ngo mbareke muryame ariko mu gihe turimo tuganira ntabwo umuntu ushaka kugenda ashobora kudusezera hanyuma tukaza gufunga mu buryo busanzwe ariko niba mu gihe hari wenda twafata nk'iminota ya nyuma tugaha ijambo hari abantu bari mu Budage ba Ingabire Clinton abana bamenye bwitare mu myigisho yabajyaga baha hari Ngarambe Love sinzi niba hari icyo ushaka kuvuga Ingabire wavanaho mikoro ukaduha ikiganiro kuri bwitare ukamutaramira niba atanyumva n'undi ashobora gufata ijambo ninjye wagize icyo ushaka kuvuga yego manda Ingabire ihangane gatoya manda agira icyo avuga nyuma ndagusubiza mikoro yego manda yakoze nanone twa justement tumaze akanya tuvuga bwitare ntabwo umuntu hari byinshi byavuzwe cyane ngo ubutwari bwe uko yaba yapanze kuko ubuzima bwe bwose justement yanatanze témoignage ku bwamenyeye ariko nanone nagira ngo nahise ku kintu kimwe cyangwa bibiri ko wenda bumenya bwa mbere nabubonye nyine nk'abantu bari ku rugamba ariko nyuma twamenyanye hano mu bibiri nkuko benshi bavuze nyuma ari egera mikoro egera mikoro manda nyine nari kumubwize nari navuze ko twamenyanye imbere mu Rwanda ariko tuzakumenyana muri kunyumva none yego tuzakumenyana ubundi bushya nyine hano mu Bubiligi abantu benshi babivuze ariko nanjye nanyuze mu Bubiligi kuko igihe twamenyanye noneho twafataga igice ku kuganira kuko yabaga atwigisha ntabwo wari umuntu ati iyo atwigishaga wumvaga ari kugaragaza n'amateka y'igihugu cyawe ibyo bintu nanjye byambayeho rwose ibyo narinze ariko igihe nahuye nawe izakwibuka epi gisoma ikindi nanamumenye atararwara duhura nanone yararwaye ariko hari ugeze kuvuga ko vrema atinubaga nagira ngo wenda nabyo mbisubiremo nigeze mubona koko ataka agira gute umuntu utayinubaga yabaga ku giti cyose yari n'umuntu w'umunyabwenge cyane ubwo burya
kubasha kwigisha ibintu kuva mu ntarabyumvise kandi abyigisha mu magambo yoroshye nabonaga abibonamo kugira ubwenge kugira ngo nesiste kuri izo wenyine nkeya ubundi nanjye nta n'ijambo rikomeye atuka nabishimiye ko ari aimable depuis nshimishijwe kandi nuko ndi kumwe nawe mwese muri iki gikorwa cyo kwibuka mu gitaro nanabivuze ariko bigiyemo kuko n'ibintu bindi ku mutima uriya mugabo nubwo yigendeye n'umuntu wacu sinzi nari ngiye guhura n'amagambo kuvugamo kugarana aya mutima ariko kuba nagarutse kuba ngaho birumvikana Rwanda birumvikana burya umugabo yavuga atemba mu nda birumvikana hari abantu bagize emosiyo zitandukanye ariko navuga umuntu akabyumva kuri muvuga nyine ibintu bikuva imutima kuva mu nda uti namumenye za murindi tumenyana mu Rwanda tumenyana hano mu Bubiligi nkeka yuko byumvikanye byose rwose ko ibyo bice bitatu mwahuriye mureka noneho duha umwanya Ingabire wari watse ijambo Ingabire Clinton mu Budage Ingabire turakumva hari Musoni nawe banza ashaka ijambo Musoni okay Ingabire Clinton uratwumva ndavuze narimvuze ngo wakoze cyane gutegura iki gikorwa cyo kuduza kugira ngo dutaramire Gitare kandi tuzamutaramira igihe cyose tukiriho kuko yaduhaye umurage w'urukundo rwo gukunda abantu bose muri rusange n'igihugu cyacu n'abenegihugu bacu n'abanyarwanda muri rusange njye namenye nzi Gitare mfite imyaka 10 cyangwa 11 I was really young ariko Gitare nabonye kubera iyo myaka niwe Gitare urinze asaza yitaba Imana nta kintu Gitare yigeze ahinduka ikintu nigiye kuri Gitare ni ukuba umuntu nyamuntu umuntu ugira ubuntu ugira urukundo n'umurava yarwaye igihe kinini ariko nk'uko mwabivuze ntago yigeze acika intege buri muntu wese ku giti cyanjye nakifuza uzatabaruka nkawe usize ibigwi nk'ibyo asize yatubereye urugero rwiza kandi imbuto yasize tuzazibagarira umurage yadusigiye nawe tuzawusigasira natwe tuzawuraga bazadukomoka ntabwo umuntu yawe n'ibintu avuga kuri Bwitare abanyarwanda niyo bavuga ngo intwari n'ipfa iratabaruka nawe yaratabarutse Imana imwakire kandi I think ahagiye niho heza tuzamukumbura biragoye nuko umuntu yavuga ko azabona undi muntu nka Gitare ariko that's life Imana imuhe iruhuko ridashira icyo twakora ni ugusigasira umurage yasize niko kumuha agaciro ntituzamutenguhe urakoze cyane urakoze Ingabire ni umukobwa uba mu Budage akaba ahagarariye urubyiruko mu muryango w'abanyarwanda mu Budage urakoze kuba uhagarariye bagenzi bawe mwajyaga muhura nawe mukaganira akabagira inama amagambo uvuze birerekana yuko n'uburyo bivuze n'ikinyarwanda bivuze muti ndifuza kuzasaza abwitare bifite icyo bivuze gikomeye iyo umuntu yifuza kumera nk'undi nuko nta wifuza kumera nabi
wifuza kumera ngundi kuya ko umuntu muhibonamo mubonamo uyibyiza gusa nicyo kintu mvanye mu gikomeye narangirizaho kubyo kuri commentaire yawe hari undi muntu urakoze cyane ngabe hari undi muntu witwa Musoni niba yafunguye mikro niba yakijambo niba ko wenda yibeshye Musoni umwanya ni uwawe ok Musoni ntabwo ndabona rero niba nta wundi ufashe ijambo nasoza iki gitaramo twakoreraga afande Butare Eulat tukazakomeza kumutekereza ariko hagize ushaka kuko afata ijambo yampagarika turasoza tukazakomeza kubiba imbuto yatubibyemo twabivuze twabigarutse sindi bugarukeho ariko hari abantu batanze message kugira ngo isomwe hari witwa Pascal yavuze twita koko yatanze message avuga ati nangereka ngira icyo mubwira uyu munsi mubyeyi watwese bwitare urade wabaye muri iyi si ufite umugambi wo kubohora abanyarwanda ndetse n'igihugu cyatubyaye uri mu bafashe ya mbere umugambi usoza gitwari ntabwo warekeyeho warakomeje kutwigisha kutuganiriza no kudusangiza amateka y'u Rwanda ibyo byose wabikoranaga umurava urukundo ndetse n'ubwitange Imana iragukunze none irakwishubije ntabwo uzibagirana mu mateka y'u Rwanda iruhukire wa mfura we ndagushima cyane ukuntu waje kubana nanjye Nyanza nimura imibiri y'abanjye bazize Jenoside yakorewe Abatutsi umwaka ushize muri aya mezi twibuka waraje urushye unaniwe ariko warahabaye sinzabyibagirwa na rimwe iminsi itatu twamaranye Nyanza wanyeretse urukundo rw'umubyeyi pe ndibuka tuvuga kuri telefone uri hano mu bitaro abo mu Rwanda bamaze kumbwira ko waje utameze neza ukambwira ngo uri mabuso unsetsa nyuma naje kukubura kuri telefone none nge n'umugabo wanjye ntituzakwibagirwa iteka ryose uzaduhora ku mutima iteka afande nzaba hafi umubyeyi wawe nanjye kandi ibyo wambwiye Nyanza nzabikurikiza nzabikurikiza neza nta kinkanga nabuze icyo ngutura uretse indirimbo igusezera nurabo nibyo nabonye hafi muri ibi bihe abacu bakwakire neza ntuzagira irungu ukomere mwese twese usize twagukundaga ni Pascal dukunze kwita koko iyo ni message ye hari n'izindi message hari witwa Miriam je rends mon dernier hommage à Mzé Vitali qui nous a quittés trop tôt. Je suis ravi d'avoir croisé sur mon chemin sans quoi je ne serais pas sur ce groupe. Il avait le sens de l'humour. Il était accessible à tout le monde. Pour moi, c'est l'un des bibliothèques du Front Patriotique Rwandais qui a pris le feu.
que son âme repose éternellement en paix. Son nom restera gravé dans l'histoire de notre pays. Ce n'est qu'un au revoir. Oni Miriam. Ok, les cas. Les cas de Sose. Nivana undi muntu wati ijambo ngo ne kumunigana ijambo ahundi arabaje nonaha arimo Liliane Iradukunda muri Canada. Liliane Iradukunda usanze turimo dusoza ariko ufite icyo ushaka kuvuga kuri Bwitare wakivuga mu by'ukuri ibyo twavuze twamuranze homage tuvuga uko tumuzi nawe rero niba hari ikintu bavuga kizajya muri iyi document wa mu randa homage. Wakuraho mikro. Liliane Iradukunda. Ubu muranyumva? Turakumva. D'accord. Ariko na shobora kuvuga ntari nafite ifoto. Kubishaka. Ni wowe hitamo. Ya kubera ko ndi ku kazi. Yego. Nakoze cyane kubanza naje Gitare. Nanjye comme tout le monde ndibaza yuko ndamwifuriza je lui souhaite qu'il repose en paix. On va garder de son vivant tout ce qu'il nous a appris. Et qu'il y a un zébio, c'est Urukura. Beaucoup de Gihugu, no kwihangana cyane. Moi, ce sont ces trois choses que je vais garder jalousement de lui. Gécho, c'est Namoumenye, Gécho, c'est Namoumounye. Nimwashoboraga gutandukana atakubwiye ikintu cyiza par rapport au Rwanda, par rapport à la patrie. Urukundo yakunze u Rwanda s'est allé au-delà de lui-même ku buryo n'icyo kintu cya mbere wabonaga kuri Bwitare kandi yagupartajaga. Ubupfura ibirenze byose, kwihangana igihe cyose namubonye. Que ce soit dans ces moments hauts ou dans ces moments bas, nanarimwe yinigeze mwumva yiplenya. Nubwo wamubonaga ko ngwita ariko nanone ndabona ufite imbaraga nke. Ikintu cya mbere yakubwiraga arakubwira ngo nungu ce n'est que un peu de temps. Alors, c'est comme je vous dis, ce sont ces trois choses que je veux garder de lui. Hanyuma uru rukundo yadusigiye no kuvugira u Rwanda. Ahantu hose uko ushoboye kose n'umurage nibaza ko dukwiriye gukomeza natwe kandi tukawugira uwacu kugira ngo Bwitare akomeze abeho kugira ngo Bwitare ahari akomeze aho aruhuke neza nibaza ko yakwifuza yuko twakomeza gutwara urumuri rwo gukunda igihugu no kuba twaruvugira no kurwanirira igihe cyose dushoboye nicyo je nous souhaite kugira ngo tugarde son image en nous. Murakoze cyane, mugoroba mwiza. Murakoze cyane Julianne, dusuhurize umuryango, Imana y'u Rwanda ikomeze ibarinde. Nagira ngo rero niba nta wundi wasoza na wese ngo wafungura mikro. Yego Karima urakoze kumereza umwanya. Nakurikiranye iki kiganiro kuva kigitangira. Muri kunyumva neza? Ndakumva. Ya Prema Karima ndagushimiye cyane kuba wateguye ikiganiro nk'iki ngiki. Hanyuma ugatumira n'abantu. Ndabona ubu ngubu turi abantu 22. Abantu bakurikiranye neza ikiganiro n'abantu bose bagiye batanga ibitekerezo byabo. Banatubwira uwo afande Bwitare yari uwariwe n'ibintu ku giti cyanjye navuga ko ntabwo afande Bwitare nigeze mumenya ariko muri icyo kiganiro nabashije kumwumva nabashije kumenya uwariwe
ansubiye n'inyuma mu mateka y'u Rwanda nabonye uruhare yagize mu kuba u Rwanda rugeze aho rugera ubu ngubu u Rwanda kuba rufite ahantu rugeze rufuko mu mahanga nuko habayeho abantu bameze nka Afande Bitare bitangiye igihugu badasinzira batizigama nakunze cyane intervention ya Dr. Ngoga wa Denmark ni umuntu ubana cyane hano muri Scandinavia nibuse yuko yewe Sengor ndi mu bayobozi b'urubyiruko muri Scandinavia abamba muri Finland hari ikintu kinini cyane gikomeye cyane yavuze n'umwihariko afite mu kumenya cyane afanze bwitare uburyo yamuvuzemo guhera mu bwana guhera mu mavu n'amavuko ye hanyuma n'abandi bose bagiye bakurikiraho ntari bubashe kurondora amazina bamuvuze ibigwi bamuvuze ibintu yagiye akora mu gihe yari akiri umusore no mu gihe yari muri akorera muri ambasade na nyuma yaho amaze kurwara agarutse mu Bubiligi kandi ni ibintu ntekereza yuko urubyiruko tubana mu mashyirahamwe ya diaspora tugomba kwitaho tukabyigaho tukareba abatubanjirije ukuntu bagiye babyifatamo ni ikintu bakoze kugira ngo u Rwanda rube rufite aho ruri kugeza ubu ngubu noneho tukagendera mu kirenge cyabo afande Bitare ku bwanjye ntabwo namumenye ariko mumenye ubu ngubu ariko nanone abanyarwanda baravuga ngo intwari ari ukuntu wenda karirimo wabifashamo mu kinyarwanda gikwiriye cya nyacyo ati intwari ntigenda ahubwo ihoraho izina ryayo ntabwo rijya risibangana mu mateka n'ibikorwa byayo bihora biri inyigisho ku bazasigara so nicyo gicyo nabona navuga kuri afande Bitare kuba yarabayeho no kuba amateka ye aho ari kumeza kuvugwa n'uburyo yabyitwayemo n'uruhare yagize mu kubaka igihugu cyacu ni ibintu urubyiruko tugomba gufataho nk'icyitegererezo tugakomereza mu nzira yari arimo kugira ngo hatazagira umuntu utuvangira cyangwa se udutubera amateka kugira ngo hatazagira ibiza byivanga bigahagarika iterambere u Rwanda rugezeho muzakomeze ibiganiro nk'ibi ngibi ni byiza cyane mukomeze mutugezeho amadokumentari asohoke nizere ko icyo kiganiro cyabaye recorded ku buryo abazakurikiraho bazakomeza kumva ese ni abakada ba FPR cyangwa se abantu bagize uruhare mu gucengeza amatwara y'ukuntu twakubaka igihugu mu buryo bunoze mu buryo butavangura uburyo bushyira abanyarwanda bose igarura bakiyumva nk'abanyarwanda bitandukanye n'ibyo n'ikiganiro nacyumvishe na Egide Ruhacya namwumvishe sirato n'ikiganiro mwagiranye ubushize n'ubu nawe yagize intervention nziza cyane nakunze ibintu yabayeho ntago bizongera kubaho byagizwemo uruhare n'abantu nk'aba afande Bitare ndetse na Egide nawe ubwe yabigizemo uruhare na numvishe ikiganiro mwagiranye cyari cyiza cyane in short navuga ibintu byinshi cyane ariko reka mpinira aha ngaha ko n'amasaha yakuze ariko ibintu ni byiza cyane mugiye mutubwira amateka twebwe urubyiruko n'urubyiruko turi kumwe mu mpande zose zo ku isi bamenye really what is going on yeah reka tangiriza aha ngaha ngusubize ijambo bwana Karirima ukomeze ibiganiro kandi mwakoze cyane urakoze nkuriza Sengor muri Finland wadusuhurize ibintu uvuze ni ibintu bikomeye ni nabyo turi burangirizeho kuri iki kiganiro
ni nayo objectif y'ibiganiro nk'ibi yo gutarama gutaramira umuntu ukamuvuga agaru kumurata gusaro oya ni kuvuga ibikorwa bye ibyo bikorwa bikaba ari byo bitumye umumenya washatse ijambo ubutwari bura magambo meze kuvuga ari kwa waje kuyabona burya ikinyarwanda kirakomeye ariko gifite amagambo menshi ushobora guca iburyo cyangwa ugaciye ibumoso waciye hamwe muri aho ubona imvugo nyayo icyo rero navuga ni uko wabonye imvugo nyayo ukanamenya bwitare utaramubonye imbonankubone niyo objectif y'iki gitaramo ni uko aba akiri bato nka nange gukwita umwana mu kugewe umwana muto mumenya izo ntwari ariko atari ukuzimenya gusa mumenye ibyo zakoze kugira ngo muza wanabivuze ntabwo nongera kubikubwira kugira ngo hatazagira umuntu ushaka ko ibyo bagezeho bihungabana icyo kintu uvuze kirakomeye cyane dusoza iki kiganiro muri ubu buryo bwitare atubere urumuri muri ubwo buryo ntihazagira umuntu usenya ibyagezweho ntihazagira umuntu utamenya bwitare nubwo ataba yaramubonye amaso ku yandi babwitare ni benshi buriya babwitare benshi ariko hari bwitare nyirinkindi umwe ariwe twataramiye uyu mugoroba imana y'u rwanda ikomeze barinde ndabashimiye abari ku mpande zose z'isi twahereye muri kiganiro ari mu Bubiligi abari muri Canada abari mu Bwongereza Finland mu Rwanda badarira mu Budage ba Love Ngarambe n'abandi ba Criton abari ba Matayo bari za Mons mwese ndabashimiye mu izina ry'umuryango wa Bwitare kuba mwaranze umwana wabo homage no mu izina ry'umuryango nyarwanda muri rusange murakoze cyane Imana y'u Rwanda ikomeze ibarinde murakoze cyane Karima urakoze bwana Karima Imana ikuhe imigisha kandi ukomeze tubere intwari duhuza mu bihe bitandukanye urakoze Dr. Ngoga merci urakoze Karima urakoze merci Dusengo merci beaucoup Karima Okay. Murakoze cyane mwese Imana ibare nawe. Bye. Bye.